mutagatifu akira imitima yuzuye urwango n'ubwigomeke uyihundagazemo uyisesekazemo ubudahemuka twese utwiyegereze udutagatifuze tukubera abana kandi twemere utubere isoko y'urukundo. Ibiganiro byacu by'uyu munsi tubitangiranye n'umutumirwa w'Imena. Reka musuhuze kandi muhe ikaze. Padiri Jean Bosco Nsengimana, muraho neza muri Argentine? Aho murakomeye bwana Loyizi, amakuru. Turashima Imana, hano natwe twabonye ubushyuhe tumeze neza. Muje muhora mushima, twe n'ubukonje twebwe harakonje cyane, urabona ko nanifubitse. Ya, byahindutse. Ubundi ni kuri Polo Sud bikonje, iyo mu majyaruguru hashyushye, mu majyepfo habakonje. Ni ya geography twigaga kera twe twiberaga hagati na hagati, twabyumvaga ubu ngubu nibwo umuntu abyumva. Ya, nibyo. Nishimira kubana nawe aho tugiye kuganira ku muntu abanyarwanda bahaye intebe y'icyubahiro, umuntu w'umunyakuri, umuntu witwa Aimable Karasira. Biranshimishije. Nagize ibiganiro byinshi hano, ngira abatumirwa benshi, ariko uyu mugoroba ndumva ufite umwihariko kuvuga ku ndangagaciro z'abanyarwanda nk'izo Aimable Karasira afite, tumurata, ubupfura, gukunda ukuri, kutajya muri za cishwaha na za munyangire, mbese indangagaciro z'umunyarwanda zikwiye. Ubu rero ngiye kuziganira n'umuntu tubita abihaye Imana. Kuri jyewe ndumva ari igiciro, nta wundi umuntu yaganira kuri izo ndangagaciro birushije umuntu wihaye Imana. Kuri jye rero iki kiganiro rwose ni ikiganiro kiri mu bigiye kuzanshimisha. Padiri, ntabwo bisanzwe ko mu Rwanda abihaye Imana bahaguruka ngo baharanire umuntu urenganywa. Ibyo ndabivuga muri kiliziya yacu. Reka duhere aho ngaho. We wumva iyo myitwarire, ibyo bitekerezo twe tudasanzwe tubona mu miryango yanyu, mu muryango w'abihaye Imana, twebwe abanyarwanda turabigushima. Ndizera ko ubifata neza. Murakoze bwana Loyizi. Mu by'ukuri no mu Rwanda ubundi byagombye gukorwa, kuko komisiyo y'ubutabera n'amahoro ni kibereyeho. Hatabayeho ubwoba, nka ya ndirimbo ya bwana Byumvuhore nkunda cyane, iyo ubwoba umuntu afitiye leta burenze urukundo afitiye Imana n'urwo afitiye iyobokamana, nibwo usanga umuntu atinya kwigaragaza no kugaragara aho rukomeye. Nka hano ku kibazo cya bwana Karasira Aimable, umuseminari wize Indera bose bazi, hari abapadiri benshi biganye nawe, nkeka ko bazumva iki kiganiro, ndabasuhuje kandi ndabifuriza yuko twakanguka kuko tukavuga ivanjiri y'urukundo ya Yezu Kristu. Ibi nibyo yakora nawe, ko Yezu Kristu igihe cyose ajya aho bababara, ntago ajyaho mu bishimye gusa, agendana na ba bandi bahezwa n'abahabwa akato. Papa Francisco wabivugana neza, ni nayo mahirwe dufite kuko dufite umupapa uvuka hano muri Argentine, kandi tuziranye, abaziranye nawe baramuzi ko nawe imyigaragambyo ntiyayitangwagamo, kuko najyanye nawe mu myigaragambyo myinshi
abo bita madre de place de maje, le mama de la place de mai. Ino abihaye Imana turigaragambya, iyo bibaye ngombwa duherekeza abakirisitu, ahubwo abapadiri akaba aritwe tugenda imbere n'ababikira n'abasenyeri. Urugero nk'ubu byo guheza abantu mu kwanga ko basenga, abasenyeri batangaje ibaruwa bayise ko uzi ko bavuga ngo les travaux essentiels, bavuze ngo ntabwo gusenga ntabwo gusa ari essentiel, ahubwo ni vital. Niba leta rero itoroheje ngo twumvikane ku buryo bwo gusenga no gufungura kiliziya, ishobora kutwitegura muri iki cyumweru. Muzakurikire ku rubuga rwa Place de Mai, muzabona ko abihaye Imana ntabwo tuguma mu nzu ngo duceceke. Bivuga rero ku bundi nkeka ko Yezu Kristo twamenye tutamuhinduye Yezu Kristo wo mu kabati no muri tabernakulo. Papa Francisco abivuga neza ngo nzashimishwa no kubona kiliziya yakomeretse yanduye, aho kubona kiliziya yigume muri tabernakulo, yigume muri sakristiya, kugira ngo tugumane ibyubahiro n'ibindi yitawe ngo ni kwanga kwiteranya. Ubwo rero ntabwo rwose numva ndaho ngomba kuba, nkora ibyo ngomba gukora, sintandukanya n'ivanjiri, sintandukira, ntabwo ari uko nagiye muri politiki, ahubwo ni ukuvuga ngo ba bandi barenganywa niba tutabarengeye ngo tubavugire bazavugirwa nande. Niba kiliziya itavugiye adafite ijambo bazavugirwa nande? Niba kiliziya itarenganuye abarengana bazarenganurwa nande? Niba kiliziya ahubwo igize umubano n'aba bandi bari guhohotera cyangwa se batsikamira uburenganzira bwa muntu, ninde se uzabavugira? Ubwo iyo kiliziya ntabwo ari iya Yezu Kirisitu, nindi kiliziya tuzaba duhimba. Kandi nabwo Imana nayo irabizi. Yezu Kirisitu niyo mpamvu agenda azamura amajwi hirya no hino kugira ngo kiliziya ntibe kiliziya ya politiki cyangwa y'ishyaka, ahubwo kiliziya ivugira bose, irengera bose, kandi ha bose ijambo. Murakoze, ndakeka ko ari aho ngaho washaka kuganisha. Nshatse no kuya muri Bibiliya hameze neza, hararyoshye, iyo bisobanura umuntu abyumva neza. Ahubwo tukiri aho ndagira ngo umbwire niba hari aho ijambo ry'Imana ritubwira ngo ubwo azagaruka azatubwira ati nararwaye ntiwansura, nagiye mu buroko ntiwansura, narashonje ntiwamfungurira. Ese hari aho bifitanye ihuriro Padiri? Bifitanye ihuriro cyane, kuko ni muri Matayo 25 mu rubanza rw'imperuka. Papa Francisco muri ya baruwa yatwandikiye y'inzira y'ubutagatifu yavuze ngo ayo magambo mu kuyasobanura nta gukora gloss, nta gushyiramo utundi tuntu tw'inyoroshyo ngo ushyiremo umunyu ngo bubyoroshye. Uwambaye ubusa tugomba kumwambika, ubushonje tugomba kumugaburira, uri mu buroko tugomba kumusura, uri kwa muganga tugomba kumusura. Iyo tutabikoze ni Yezu Kristo tuba tutabikoreye. Niyo mpamvu navuze ko iyo kiliziya idasura abarwayi, itavugira imfungwa nka Karasira, ntivugire imfungwa nka Mushayidi Deo wari umufurere, ntivugire kiliziya ntivugire Kizito Mihigo twumva indirimbo ze buri munsi, ntivugire ba Idamange bahagurukanye Bibiliya. Iyo kiliziya si ya Yezu Kristo, nindi kiliziya turi guhimba, ahubwo twagombye kuyiha izina ntitwe ya Kiliziya Gatolika Yezu Kristo, kitwe ni Kiliziya Gatolika. Birasobanutse ko tugomba guharanira ndetse no kubana. Hari nanjye mu iyobokamana nzi, hari na psaume Zaburi ya mbere itubwira ko tugomba kudahagararana n'abagambanyi n'ababeshyi n'abanyabinyoma. Ubwo rero iyo kiliziya umwanya wayo aho ugomba guhagarara ndumva ihazi dukurikije iyo Zaburi. Urakoze cyane Padiri. Tugiye kuganira ku muntu nk'uko nabivuga mu kanya, Abanyarwanda bahaye intebe y'icyubahiro, bitari uko asa neza, bitari kubera ubwoko bwe, bitari aho yavutse, bitari
uko akize ko afite amafaranga abanyarwanda bafite impamvu bamukunze bamukundiye indangagaciro ze. Padiri, izo ndangagaciro za Karasira nawe zarakunyuze? mu by'ukuri Karasira buriya ntabwo muzi neza nk'umuntu, nk'iyo navugaga hari abandi benshi tuvuga ugasanga ndabazi. Karasira muzi mubwiwe n'umupadiri ntari buvuge izina ahangaha kuko ari muri Kigali, niwe wambwiye ibya Karasira kuko bariganye mu iseminari yo ya Kigali hariya ku Rwesero hano Indera. Bamwitaga ndumva yari afite izina bamwitaga menya ngo iba ari Bingwa niba yarinde, yafite izina nk'iryo ngiryo, ubona yuko ari izina rigaragaza ko ari umuntu ufite ubwisanzure no kwishyura ukizana bimurimo, ari indangagaciro agenderaho. Ibyo byatumye nkomeza kumukurikirana cyane. Hari ubwo yigeze bamubaza, icyo gihe nari nkiri mu Rwanda, bamubaza ku bibazo, ni muri 2000 ntabwo ari kera, nari nagiye mu Rwanda, tuvuga ko hari ibintu bamubajije we arabisubiza, no batangira kumuvuga abapadiri bavuga ngo aha ngo Karasira ngo agiye kuba umuhakanyi. Ndabona ntoya, Karasira ntabwo yabaye umuhakanyi, ahubwo arahakana Imana muvuga, Imana muri kumubwira nanjye ntabwo nyemera. Karasira yemera Imana ibohora abantu ikabashyira ku murongo. Indangagaciro za Karasira hari nyinshi zanyuze, hari nko kuvuga cishwaha. Ubundi cishwaha ntabwo ari ibintu by'abantu by'umuntu muzima, nta nubwo ari ibintu by'umuntu ufite roho iri mu gitereko. Ibyo biri mu icyo bita la liberté cyangwa se uburenganzira. Ubundi nkunda gukora umudamu nakozeho ubushakashatsi, iyo avuze liberté, uyu mudamu bita Edith Stein, iyo avuze liberté, iyo avuze kuri uburenganzira, bugomba kuba ari uburenganzira bukujyana heza, bukujyana mu rumuri, bukujyana mu bwigenge, butakujyana mu kwicara mu nteko z'abaneguranyi nka ya Zaburi wavugaga. Iyo ni indangagaciro Karasira yagize. Karasira afite indangagaciro yindi ikomeye cyane yo kutaniganwa ijambo, kuvuga ukuri. Yavanjiri ya Yohani tubwira ngo ukuri kuzabaha kwigenga. Uriko na YouTube yitwaga ngo ukuri mbona. Ukuri mbona gendera bimukundiye cyane kuko ari n'ubufilozofi bwiza cyane, kuko ubundi ukuri umuntu akuvuga ahereye aho yicaye. Ntabwo umuntu avuga ukuri adahera wicaye. Niba ubwo wicaye aho ngaho turi kurebana, mvuze 6 kuri wowe yaba 9, ntabwo waba wibeshye, waba ufite ibyo uri kubona, nanjye mfite ibyo ndi kubona. Hari abantu nabo bicaye mu ngoma uyu munsi bavuga bati FPR yahagaritse jenoside, hari ubwo bavuga bati yarayihagarikiye. Ubwo nabo ntabwo twagombye kubavuga ngo nibaceceke, twagombye kubumva tukumva Abanyarwanda. Noneho Karasira nkeka ko yaduhagurukije twese turi benshi. Karasira si no kuri abona gusa, Karasira hari ibintu nka 4 ngiye kugarukaho. Abanzi neza bo twabanye mu Rwanda dusura mpinga nzima dukora kwibuka, nakundaga kuvuga wenda ntibanyumvaga, noneho banyumve neza. Karasira ni umucikacumu wa jenoside yakorewe Abanyarwanda. Iryo jambo ziko abantu benshi twajyaga turi jyaho impaka nkavuga ni oni nibyo yatangaje, ibisigaye ni politiki yagiye bihindagura. Jenoside yakorewe Abanyarwanda, akaba ari uwo mu bwoko bw'Abatutsi. Ubwo mu bwoko bw'Abatutsi ababyeyi bakaba barishwe na FPR, bishatse kuvuga ngo FPR nako jenoside y'Abanyarwanda ntibakayitirire gusa intera hamwe, baje bayitirira bayikoze bose, kandi nabo bose bazabibazwa. Ni nayo mpamvu nkeka ko Karasira icyo ari kuzira uyu munsi, arazira ibintu bibiri. Arazira yuko yavuze uko kuri abona, kandi ariko kuri twese tuzi, abenshi twicarira tugatinya kukuvuga. Bya nimyo bavuga ngo Abanyarwanda, Abarundi baravuga ngo Abanyarwanda baravuga ngo ukuri wakabwiye umutware ukamuhakishwaho, ariko Abarundi bakavuga ngo aho kubimbwa no bimva. Karasira yanze kubimbwa, yemera aravuga ati ahubwo nzobimva, wenda bazanyicaho kugira ngo mbeshye. Ikindi Karasira yazize nuko yazize ubucuruzi bwa FPR. FPR iracuruza amagufwa y'abacu, iracuruza bene wacu. Nta muntu utandika amagufwa ngo ririya niterabwoba.
ririya ni iterabwoba abasikologe bagombye kure abayahudi ko bakorewe jenoside hari wageze Nuremberg cyangwa se n'abatarajeyo bazajeyo barebe Nuremberg hari amagufwa uhabona y'abayahudi uzajye Auschwitz niho uyu mubikira yaguye nta magufwa yahari ibisigazwa bye biri i Cologne muri minisiteri y'iwabo mu Rwanda kuki dutandika amaraso amagufwa y'abantu n'ukubera iryo terabwoba rero niryo Karasira azize iby'idamange yazize nibyo Karasira azize kuvuga ku bucuruzi bwa FPR yakoze kuri depo y'amafaranga aho bacuruzaga nge ndavuga niyo mpamvu nahaguze abaye ngiye Karasira nzamuvugira kuko nzi ko yari mukuri kandi Karasira yahagurukije abantu na FPR nishaka ibyumve bazafunga Karasira hazavuka undi Karasira bafunze idamange hazavuka abandi bayidamange bishe Kizito havutse ba Kizito ni ukuvuga ngo kugira ngo bice Gitera nk'uko umwami Rudahigwa yabivuze ahubwo nibice ikibimutera murakoze murakoze cyane Padiri indangagaciro abanyarwanda bamubonyemo kandi bamukundiye nizo nawe zagukuruye ukaba uri n'ahangaha kugira ngo tuganire kuri ubwo butwari bwe ndetse no kuri uwo mutima we unyuze mu nzira igororotse ariko ntabwo bari abategetsi bariko babibona ndetse n'ejo twabiganiriyeho hano kuri iyi radiyo rwose Ruburagica tuganira ku bintu bavuga ngo bamufatiye bamufungiye mu by'ukuri wenda nashyiraho ifoto irimo ibyo bavuga ko bamufungiye kugira ngo hatagira n'ukeka ko umuntu aba avuga ibyo atazi cyangwa ibyo adahagazeho nk'uko abadukurikiriye ahari amashusho mu bireba abatari ahari amashusho namwe wenda nayibasomera iyo Rwanda Investigation Bureau urwego rw'ubushinjacyaha bwaranditse ngo uyu munsi RIB yafunze Karasira Aimable imukurikiranyeho icyaha cyo guhakana no guha ishingiro jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 n'icyaha cyo gukurura amacakubiri. Padiri Tugizimana turi kumwe hano ubundi tuzi ko abapadiri muba mwarize indimi cyane ndetse mukaziga gihanga aho mugenda muzihuza n'izindi ndimi Ibitaliyani Ibilatini n'izindi ndimi hano habaye ikibazo cy'ururimi rw'ikinyarwanda iyo bavuze ngo iki kintu gifite cyangwa umuntu agihaye ishingiro abashaka kuvuga ese ni ikintu cyiza cyangwa ni ikintu kibi kuvuga ngo Karasira ngo yafatiwe guha ishingiro jenoside yakorewe abatutsi ese ibyo bintu wowe ubyumva ute mu kinyarwanda Padiri? murakoze Aloyizi igihe nkibona aya magambo nahise mvuga ngo n'umusazi arasara akagwa ku ijambo ahubwo RIB ibyo yavuze babikomeze gutya babyandike no muri statement cyangwa se muri interrogatoire ya Karasira kuvuga guhakana jenoside iryo jambo nkeka ko tugomba kuryumva neza abayahudi bakorewe jenoside bafite uburenganzira bwo kuvuga ibyababayeho ejo bundi Macron yasuye mu Rwanda yavuze indirimbo ya Kizito nubwo tutabitinzeho kugira ngo tumwatake ko yabaye yagize ni plagiat yakoze indirimbo ya Kizito ribarwa riraye ni twebwe tuzaburira isi ariko dore icyo nshaka kuvuga Karasira ahakana jenoside yahakana jenoside atavuga ibyamubayeho nibareke umuntu wakorewe jenoside avuga ibyamubayeho ntabwo azabibwirwa n'abasirikare bari mu rugano n'abasirikare cyangwa se n'umuntu wari wibereye i Bugande nk'aba Marie Immaculée nk'aba Tom bari mu ntera hamwe ntabwo ari bazigisha Karasira uburyo agomba kuvuga jenoside. Karasira yakorewe jenoside nibareke atubwire ibyo byamukorewe. Ntabwo rero Karasira ahakana jenoside ahubwo avuga ibyo yakorewe. Ibyo yakorewe rwose ibyo munuze muri za video ze nibyo twavuga ko yakorewe kandi ibyo birazwi ntabwo twabitindaho cyane
nabivuga mu magambo make ibyo yakorewe ndabifite ahangaha ntabwo natinda kubibona. Noneho si ukuvuga gusa ibyo yakorewe Karasira ahubwo yahaye ishingiro koko jenoside yakozwe mu Rwanda, ikorwa n'Abanyarwanda, ikorerwa Abanyarwanda, nibareke Abanyarwanda bayivugeho uko bayumva n'uko bayibona. Ahangaha rwose bo babivuze neza. Uwabyanditse wo muri RIB wenda byavuga ngo yaribeshye, ariko ibyo yanditse njye niko mbyumva, ahubwo niko nabibonye. Nahise mvuga ntiyavuze ukuri. Umusazi yasaza agora ku ijambo, niba bari nibeshye ntibazisubireho, bazabikomeze gutyo. Mvuze ku byo Karasira azira, Karasira avuga yuko umuvandimwe we arwaye iki? Yarwaye yahamuka by'uko ababyeyi be bapfuye, akaba na mukuru we akaba adafite akazi, cyangwa se baramukuye ku kazi, ntibanabafashe nk'abandi bafashwa b'abacikacumu ba jenoside. Karasira yirukanywe ku kazi nka porofeseri. Ubwo urumva uwo muntu iyo leta yiririmbamo icyo atavuze ukuri. Karasira yimwe ibyangombwa, ubwo urumva ikindi yatindaho ari ikihe cyo kuvuga ngo bamuvuga. Karasira ahubwo nubwo arihangana kuba yaranakomeye, agakomeza umutsi, akaguma hamwe. Ariko rero ibyo bavuze byo guha ishingiro jenoside yakorewe Abanyarwanda, Karasira arabivuga nk'uko byabaye. Jenoside yakorewe n'Abanyarwanda, ikorwa n'interahamwe zifatanyije n'abatekinisiye ba Tito, nk'uko Tito yabitwibwiriye, kuko Tito arabyemera. Tom twese turamuzi, yari mu iteragiri, yari mu bice by'interahamwe, ahubwo ko basabye Abafaransa ngo niberekane baduha archive, Abanyamerika nabo baduhaye archive zafashwe na satellite, tukareba ko Tom tutazamubonamo. Ahubwo Tom yitonde, nyika kazabibazwa. Baravuga ngo yakwije amacakubiri. Muri video ze twarazikurikiye twese, ariko ntibagaragaza amacakubiri ya Aimable Karasira ari amacakubiri avuga hagati yande nande. Mu Rwanda tuzi Abanyarwanda, nta wavuga izina ngo Karasira yafashe kanaka amuteranya na kanaka, afata uyu nguyu amuteranya n'uyu nguyu. Ngo yafashe Abahutu abateranya n'Abatutsi. Karasira muri video ze nta kigaragara. Ntabwo yafashe abo mu karere runaka ngo bateranye n'akarere. Amacakubiri bayabona he? Icyo nakuciye mu ijambo Bwana Loyizi, mu by'ukuri mu Rwanda ibyaho nabyize nitonze kandi ngenda mbireba. Reka tubishyire mu mateka yo kuva 2003 byibuze. Muribuka ko Kiliziya Gatolika yatangije Gacaca Nkirisitu. Iyo Gacaca Nkirisitu yashakaga kugira ngo Abahutu bavuge ibyababayeho, Abatutsi bavuge ibyababayeho. Yari nyumva nkumva. Muri iyo nyumva nkumve bagashakamo noneho uburyo bwo kugira ngo Abanyarwanda bagere ubwo bigorora, biyunge. Iyo Gacaca Nkirisitu leta niyo yihagaritse. Abadepite ahubwo bafashe n'umuntu wese wari ubirimo bamwita ko afite ingengabitekerezo ya jenoside. Bivuga cyane kuvuga ngo ingengabitekerezo ya jenoside ni ukutaririmba rumwe na FPR, nuko FPR iteye ugomba kwikiriza. Iyo iteye ntiwikirize ukavuga ariko mwitonda aho hantu muri kutubwira ntabwo ari ibyo avuga biba amacakubiri. Ahubwo FPR niyo yigisha amacakubiri. Kizito Mihigo yaje yigisha ndi umunyarwanda. Umushinga we wibwa n'umuminisitiri abantu bose bazi, ubu ngubu ari muri minisiteri ngo hariya ni ya siporo, ngira ngo n'umuco. Amazina ye sinkunda kuyibuka, buriya ngo bamuhora iki? Ntabwo ari ngiye, ntacyo bamuhora, ntacyo mpfa nabo. Bamuhora iki? Umushinga arawiba, barawuhindura, bawugira noneho umushinga wo guhindura Abahutu bose abanyabyaha ngo bazasaba Abatutsi. Niyo mpamvu Kizito avuga ngo bafite ipfunwe. Iryo pfunwe ryabo niryo ryapfukiranye ishavu ryanjye. No gushaka kwitirira umuntu ibyaha atakoze, nubwo buryo bubi bwo gupfobya jenoside. Gupfobya jenoside no gushaka kwitirira umuntu ibyaha atakoze, cyangwa se ugashaka ko umuntu bamusaba imbabazi atarabikoze.
bavuga ngo yigisha amacakubiri uwiyigisha yagombye guteranya abahutu cyangwa abatutsi, yagombye guteranya abatwa cyangwa se n'abahutu, yagombye guteranya abakiga n'abanyenduga. Uyu munsi umuntu wigisha amacakubiri ni uguteranya abanyarwanda, abahoze mu Rwanda n'abari baruvuyemo, abavuye Bugande n'abavuye Kongo, abavuye Kongo n'abavuye Burundi. Uwo ni wigisha amacakubiri, ahubwo ni amacakwinshi n'amacakubiri. Ibyo ni amacakubiri, ni ijambo bashaka gukoresha batubeshye imyumvire. Ariko Karasira mu byo yaririmbye, mu byo yavuze, uwatubwira amacakubiri azayatwereke. Nta hantu bashobora guhamiriza ko Karasira yavuze amacakubiri. Karasira yavuze ibibazo abanyarwanda bafite. Karasira avuga ibibazo abanyarwanda bafite, ahubwo twicare tubiganireho, tubishakire umuti. Ese ahubwo Kiliziya Gatolika yacu, abapasitoru, ababishopu, abayisilamu barihe bo kagira Imana ngo bagaragaze yuko amacakubiri ubundi ni diabolos mu Kilatini, umunyamacakubiri ucamo abantu ibice ni shitani. Umuntu uca abantu ibice ni shitani. Ahubwo barihe ko badahaguruka ngo barwanye shitani, barakorerana? Ko badahaguruka ngo turwanye shitani, turakorerana? Ni nayo mpamvu muri iyi minsi kujya abajya ku mbuga zanjye basanze isengero nashyizeho ryo nise kunamura igihugu no kukigangahura. U Rwanda rukeneye kunamuka no kugangahura. Ndumva rwose ku kibazo cya Karasira, tugarutse ku kibazo cya Karasira, Banyarwanda, Banyarwandakazi, nimuhaguruke murengere Karasira. Bacika cumu, rubyiruko, ntimwemere, kuko uyu munsi ni Karasira, ejo ni wowe. Ejo yari Kizito, ejo azaba ari murumuna wawe cyangwa se umuvandimwe wawe. Urabona yuko ubu butegetsi bw'u Rwanda ntawe burebera izuba. Iyo udashatse gukorera mu kwaha no kugendera mu nyungu z'agatsiko k'abantu bake cyane, urahagwa cyangwa se ukasiga ubuzima, ugafungwa cyangwa ukicwa. Uzarebe umuhutu wese ukoze ikosa ni umujenosideri n'abana be n'abajenosideri. Umututsi wese ukoze ikosa ni umujura n'abana be bazitwa abajura. Ibyo bintu tuzabigeza ryari? Njye nibaza rwose, nabyibazaga uyu munsi abanyarwanda ni ryari tuzavuga ngo birenze igipimo. Ya ndirimbo y'abajene bavuga ngo birenze igipimo, ça n'est trop, on ne peut plus supporter. Ntabwo dushobora gukomeza kubyemera. It's enough the enough. Tuzabivuga ryari? Birenze imyumvire. Niyo mpamvu bonaga iriya ndirimbo ya Kizito washyizemo, nje nahise nyumva ntangira amarira ahise ambunga mu maso, kuko kuvuga ngo akira u Rwanda mani ihoraho, akira abahemu n'abahemukiwe, abari guhemuka bareke guhemuka. Abasirikare nimwumve ko mugomba kurengera igihugu, mutarengera inyungu. Bapolisi nimwumve ko mugomba kurengera abanyarwanda, mutagomba kurengera inyungu z'abantu n'agatsiko. Murakoze Bwana Loise. Padiri Jean Bosco Nsengimana, udusobanuriye neza yuko Karasira Aimable ibyaha bamurega nta shingiro ahubwo rifite. Iryo jambo noneho umuntu asigaye arikoresha, ukibaza niba rosanse rifite ariyo rigifite, kuko kubona umuntu arifungirwa ni igitangaza ngo ni ikintu cy'icyaha. Ibyaha rero Karasira Aimable aregwa nta shingiro bifite. Bigaragara yuko azira liberté d'expression, azira ukwigenga no kwisanzura mu bitekerezo ndetse no kubigaragaza. Ese Padi, ko mugira ibintu bya counseling, muganira n'imiryango, yewe no mu ntebe ya penitensiya, ntabwo ngusabye ngo utubwire, tuzi ko ari ibanga ryanyu, ariko imitima y'abanyarwanda usibye ko baterekana, batanavuga nka Karasira Aimable ibyo batekereza, iyo urebye politiki zibakorerwaho ukareba uburyo bategekwa, ibyo bashyirwaho by'imisoro, banyunyuzwa utwabo baruhiye, basigiwe na ba sekuru. Mu kanya turaza kugira ikiganiro niturangiza iki ngiki ku musaza bari kwishyuza 4 miliyoni kuri metero 30
30 gukuba 40 by'ubutaka atuyeho, bakamwishyuza miliyoni 4, bakabanyunyuza utwo basigiwe n'abasekuruza. Ese ubona imitima y'abanyarwanda yabaye bavugaga nka Karasira Aimable bose batavuga nka we, batatera murye? Usibye ko we yabigaragaje akabivuga mu burenganzira bwe. Murakoze Bwana Loyizi, ikibazo ni ibibazo byiza rwose wabiteguye, wari wafatiye igihe kuko njye bantunguye, ariko genda bisobanura uko ndi kubyumva nuko mbibona. Imitima y'abanyarwanda yarashize, yarashengutse. Ni nayo mpamvu muri kiliziya igeze kuba iriya gahunda y'isanamitima. Hari ibintu ngenda mu mateka, ntabwo ari nari umugabo idahabwa intebe, bigenda bindya ku mutima. Musenyeri Misago nicyo yaziraga. Musenyeri Rubwejanga nawe bashatse kumuza, kandi Rubwejanga uramuzi, ntabwo bamuzizaga ubuhutu. Urumva umusenyeri umwe ni umuhutu undi ni umututsi, ntabwo turi bujye kunyura ku ruhande, ariko bombi kuko bazanye gahunda yari ijyanye ku isanamitima, ku kuvugurura abantu kugira ngo abantu biyunge ibyo bintu byariye ubutegetsi dufite. Uyu munsi rero ubuze abanyarwanda bameze bate, ntabwo ariko turi kubivuga. Mwabonye na raporo yatanzwe n'imiryango mpuzamahanga yerekana ko abanyarwanda bari mu mbaga y'abantu ishavuye, iri mu bantu bashavuye. Niyo mpamvu mvuga ngo niyo badahawe urubuga rwo kuvuga. Muri psychologie turavuga ngo so kino so verbalize pas so somatize. Icyo udabashe kwita izina ngo ugiye concept, iyo gisohotse gisohoka nabi, gisohoka nka biriya birunga biri kuruka, ahubwo u Rwanda rwicaye hejuru y'ikirunga, ku buryo hashobora kugira akantu gato kaba ugasanga abantu barongeye baramaranye kubera agahinda bibitsemo, kubera umujinya bigiye bibikamo, kubera ubutegetsi bugenda bapyinagaza buza kuvuga no ibyo batekereza. Ari abanyarwanda buriya bibonye muri Karasira, ni nayo mpamvu bamukurikiraga ari benshi ku mbuga ze. Abanyarwanda bibonyemo Karasira, niyo bibonyemo Idamange, niyo mpamvu bamukurikiraga ari igitero. Muri video 5 zonyine yavuze yamaze kugira des millions z'abamukurikira. Niyo abanyarwanda kubera gushenguka no gushira, uwuje avuga akoraho baribwaga bose bahita baza. Iyo niyo nuze, niyo teori yoroshye kubyumva. Karasira rero ibyo yavugaga hari benshi bagombye kubivuga, ariko ubundi ntabwo twese twavugira icyarimwe. Hari abahaguruka bakavuga. Ngiye kukubwira ko ntabwo ari kwicuza ibyaha byanjye, kuko nabikoranaga umutima mwiza, n'ubundi mu Rwanda nabikora. Ndi mu bantu baherekeje yaba umugore wa perezida, yaba muri mpinga nzima, ndi mu bantu bamuherekeza kujya gusura abakecuru n'abasaza. Bariya bari mu abacikacumu basigaye ari incike batagira aho baba, bari abakecuru. Iyo wumvaga bakubwira ibyo babamo, agahinda bafite n'agahinda birenze imyumvire ku banyarwanda, ntabwo ushobora kubyumva. Noneho uvuze ku ijambo ryiza, nuko tutabona umwanya wo kubiganiraho, kandi icyo kiganiro ntari bukigarukemo. Nimbona akanya ndakoreza, ari umunyarwanda wakoze ubushakashatsi kuri iyo teme y'ubutaka, umuhanga mu bushakashatsi by'ubutaka, abyandikaho neza, ndabisoma ndavuga ntuyu muntu dore umuntu uzi ubwenge. FPR iza yari ifite gahunda nyinshi cyane muri ya migambo yayo ibihumbi bingahe yari ifite, za tekinike yari ifite, n'ubutaka bwari burimo. Kuburya umuntu wese azasigara gakondo ya so na nyoko usorera leta yakuyeho ubutaka, ko ni gakondo ya so na nyoko, leta ibikwamburite. Ni ukuvuga ngo leta yaraje ifata umwanya w'abaturage, abaturage bafata umwanya wandeze, bamburwa utwabo. None ni ukuvuga ngo hari imisoro irenze urugero, hari abantu umuntu ntashobora gucuruza. Nguhaye urugero rundi rusanzwe ku byambayeho ngewe. Njye n'umugabo bita Mudenderi Silveri twihimbiye ONG yitwa Rwanda Organic Agriculture Movement. Babonye hinjira amafaranga barayitwambuye, ariko bayinyambuye nari uko navuye mu Rwanda. Njye nabananiye, buriya nananiye RGB, rwose bari barabuze uko bayinyambura, kuko twajyaga mu mategeko nkabatsinda. Ngarutse mu Rwanda uwo nayisigiye bamutera ubwoba, bahamagara Rucagu, dore ko bamukoresha kuko ari umunyamajyaruguru, bakoresha Rucagu kugira ngo bayambure uwitwa Majoro. Amafaranga bashiranye kubera ko ari nayo bashakiraga, bayisubiza Majoro.
kuko nta mafaranga arimo. Ubu birirwa banyandikira ngo nimba akorere projet nta projet nakorera Rwanda Organic Agriculture Movement. Hari indi mishinga ntavuga aha ngaha nayo imeze ityo irimo ako gace. Ni ukuvuga ngo ahari ifaranga barahinjira, bagomba kuba FPR igomba kugiramo imigabane. Niba se utashyizemo umuntu cyangwa se umusirikare akavuga ngo hari ikintu ugiye kugusetsa, uzakiperereze nk'umunyamakuru. Iyo ufite nk'ivuriro cyangwa se ufite uruganda ruri kuzamuka neza, haza umusirikare utanazi gusoma no kwandika, akakubwira ngo akuzana ibitekerezo, wowe ukazana amafaranga, bakazana ibitekerezo. Urazana ibihe bitekerezo ngo kabwo mufatanye, mugapasuka. Hari abo ntari buvuge amazina, uzabaza mu Rwanda bafite ibitaro cyangwa bafite inganda, barahari wenda wabuzi. Iyo utemeye ko mufatanye baraguhombye. Nitura tugabane cyangwa tubimene. Niko bateye, niyo nicyo kibazo gihari mu Rwanda. Nta rwenda turatugabane, ahubwo ni bimpe mbyirire, kuko wowe nta gukene ntanzara ufite. No ikibazo gihari. Rwigara ni urugero rwagaragariye buri wese. Ibyo nta mirimo waravuga Rwigara, avuga mirimo Rwigara, uyu Nyirangarama, niba ushaka nkurondere n'abandi. Ntuze se uyu ntuze ababanze bo mu mafumbire, hari n'abantu benshi bambuye b'abaturage nzi bamukoreye. Ni ibintu bikabije, birakabije. Ahubwo abanyarwanda ko batavuga birakabije. Uyu wari perezida wa Rayon Sport wese ibyo ngibyo, hari ibindi Muvunyi, nta gutinya kuvuga abantu, hari amazina noye preno, ntabwo ushakira ku nguni. Kwa Rwigaraho bikaba agahoma munwa, kuko bageze n'ubwo bamuhitana. Nanuze Kabuga, ni Kabuga twumvaga ubushize avuga arira ku muhungu bamugaga kumukuma. Hari n'abadukurikiye, hari n'udukurikiye wanditse ibya Sina Gerard. Sina Gerard niwe navuze Nyirangarama. Nibyo. Arya amazina tutahuza. Sina Gerard niwe kwa Nyirangarama. Barabambura. Iyo wanze ko babikwambura ukagaragaza imbaraga. Kuko nge ikibazo bwo ntabwo ndi bukivugira aha ngaha, kuko ntabwo ndi bukivugira aha ngaha mu magambo yose, ariko ikibazo kuba hari abantu bari bazi ko hari abantu twakoranaga, yewe ntarabiguhishe nabo, uretse ko ntabahaga amafaranga, ariko nari mfite uburyo mba managing. Baba bari mu gisirikare, baba muri FPR, bashatse no ko tubaha amafaranga turayabima, ariko ntabwo bigeze twambura ONG yacu. Ariko mpavuye bahise bayambura, umajoro wayisigaranye barayimwambuye, bayiha umuntu w'umudamu. Ubejo bundi nejo bundi nabonye hari umugabo watangiye kunyandikira ambwira ngo yaransinze, ngo narahunze, ngo bari ubu nkitangira kuvuga ibya Kizito na Idamange, ngo ibyaha bashaka kumpimbira bishingiye kuri Rwanda Organic Agriculture Movement, ngo nakoresha impapuro mpimbano mu mafaranga batazi naho nayakuye. Hari abagabo rwose, iyo babwira aho nayakuraga kari iPhone ikababwira niba ntaratanze raporo. Hari utuntu bakora ugasanga, ariko ugiyeyo bakuniga impapuro mpimbano bo ntibazibura, bakazigushyiriraho ngaho, bakaziguha nk'abariya bazaga bagashyira ibintu mu nzu iwabo, bakavuga ati dore ibyo tugusanganye ngayo nguko. Naho tugarutse kuri Karasira, umuvandimwe Karasira, ibyo avuga abanyarwanda batumwibonamo, ahubwo utamwibonamo yibaze, utamwibonamo yibaze. Ndashaka kuvuga yuko nabonye hari abantu bari gusinya impapuro, aho bari gusinyisha ngo nibasinye yuko bitandukanyije na Karasira. Abitandukanije nawe, ngewe nibyo navuze ku mbuga zabo, nabyanditse no ku rubuga rumwe rwa Batomu Ndahiro, babyumve gutyo ko ariko mbyumva. Ejo FPR nibahiga ntibazatubwire ngo nimutuvugire rwose, bazaze bamenye yuko bahemutse, cyangwa ariko se ko tugira imbabazi turi abakirisitu, aho ni ikibazo kiri. Kugira imbabazi ni bimwe byo mu bukirisitu, ariko twagombye kubihorera nabo bakabanza bakumva uko guhemuka bimera. Hari ikibazo ugeze ukomozaho, ariko ngira ngo tukiganire ku buryo bwumvikanye. Abantu bavuga ngo Karasira ngo arahakana jenoside, arayipfobya, abo bantu bose iyo barebye usanga muri jenoside, mbese jenoside batayizi,
ugasanga abanyarwanda bazi jenoside bo bari kumwe na Karasira, ukibaza uti ese jenoside igiye kuzateza intambara mu Rwanda iyo abantu batayikorewe, abantu batayizi, bashaka kuduha iyabo jenoside, twebwe twari tuhari, twarayikorewe. Ibyo bintu igihugu cyacu kizabijera gite kubona abantu batazi jenoside ari bo batubwira uburyo twebwe tugomba kuyifata? Icyo si ikibazo gikomeye kizabaho ndetse n'ahazaza h'u Rwanda kikazashyira mu kaga. Murakoze. Nkeka ko iki kibazo ni ikibazo ko gikomeye, kuko cyajya gukomera, cyakomeye ubwo bavuga bati ni jenoside yakorewe abanyarwanda, ni jenoside rwande, no itsembabwoko n'itsembatsemba, bagahindura itsembabwoko n'itsembatsemba bakaryita ngo ni jenoside yakorewe abatutsi mu nyungu za politiki. Ubushize noneho bakaba bari banasabye yuko ngo hajyaho ikigega cyo gufasha abazize iyo jenoside. Uzibwa ko aribwo Amerika n'Ubwongereza bavuze bati icyo kintu mukitondere kuko leta y'u Rwanda miragikoresha mu nyungu za politiki. Hari ibihugu byinshi rero byari bifatanyije n'u Rwanda, birimo nka Argentine yo twagize amahirwe, Esquivel prix Nobel yafashije ko Argentine yitandukanije n'u Rwanda kuri icyo kibazo, kuko Argentine iri muri bake bari bafatanyije n'u Rwanda kugira ngo bajye muri urwo ruhande rwo kuvuga ibitari byo. Ngiro nkeka ko tugarutse kuri jenoside, dukunda kugenda turebera kuri jenoside yakorewe abayahudi. Kuri jenoside yakorewe abayahudi, abayahudi bayikorewe n'abandi bantu batari abanyarwanda, batari abayahudi, n'aba nazi bicaga abayahudi, ariko abanyarwanda bo ni abanyarwanda bishe abandi banyarwanda. Aha ngaha niho tugomba kwitondera ku kadomo ka mbere, kuba abanyarwanda baricanye hagati yabo, nubwo hari ibihugu byari bifitemo inyungu bigakoresha izo nyungu, abanyarwanda bakagera ubwo bicana kugera bene ako kageni by'indengakamere. Abanyarwanda rero bazagera ubwo bakemura iki kibazo, kuko baranatangiye. Niba abacikacumu ubwabo nka Idamange ari bo bahaguruka bakavuga bati oya, jenoside mwere kuyikoresha ngo muyigire ubuhiri, muhondaguza utumva ibintu kimwe namwe, ngo muyigire ikirego murega umuntu uwo ari we wese. Abantu nka Karasira nicyo bari kuzira, niko navuze. Karasira arazira yuko yakoze ku ishyiga cyangwa se ku nkingi ya mwamba, nkingi ya mwikorezi ifite ubutegetsi bwa FPR bwubatseho, kuko washaka guhirika ubutegetsi bwa FPR yaha inyito jenoside n'abayikoze n'abayikorewe by'ukuri. Bibaye gutyo ubutegetsi bwa FPR bwaba bwarangije urugendo rwabo. Noneho uti ese tubyumve dute duhere uko abayahudi bumva jenoside bakorewe? Umuyahudi jenoside wakorewe wese jenoside, uburetse ko abanyuma nkeka ko abayirokotse abanyuma bafite imyaka myinshi cyane, ndakeka ari imyaka myinshi, ariko afite uburenganzira bwo kuvuga ibyamubayeho, kuko ni experience ntabwo tuyigira kimwe. Ushobora kuvuka mu ndimwe n'umuntu ariko ntimwumve ibintu kimwe, mushobora no kuba muri impanga ibintu ntimuzumva kimwe. Niyo mpamvu navuze ngo twahere hahandi ngo ni ukuri mbona, uko nabyumvise, uko nabibayemo. Aho niho nge mpuzana Karasira. Reka umuntu akubwira uko yabibayemo, wimubwira ko wowe utabizi, utazi nuko byabaye ngo ukagomba kubyumva. Ese umuntu utari uhari nka Marie Immaculée yigisha Karasira ate kuvuga jenoside? Umuntu utari uhari nka Kagame wari wibereye mu ndake yigisha ate Karasira kuvuga jenoside? Umuntu utari uhari wari uri kuyikora ahubwo nka Tom Ndahiro yigisha ate Karasira kuvuga jenoside? Karasira yarahigwa. Donc ari ibintu umuntu bigutera agahinda utekereje n'umutwe w'umuntu utekereza ukavuga utoya, ibi bintu barashaka kugira ngo twebwe tube nka Gasuku, dusubire mu bintu uko babishaka ko tubisubiramo. Ariko se niko abantu babibayemo? Nibareke geneyo mpamvu ngaruka ko nk'ibira makoro yavuze, abanyarwanda dushobora kuba tutazi kwanzariza za discours politique, cyangwa se abapolitologue baturimo bakaba bagitinya kuvuga. Nabonye hari bakeje muri bavuze kuri hari abahanga rwose nashyigikiye, nakunze kuri radio imwe muri izi ziriho bavuze
kuri iriya raporo Leclerc n'iriya disikuru y'amakuru bagombye guhaguruka bakayidekorutika bakayanariza bakayitera hejuru bakerekana ibyo yavuze ribaruwa riraye ntabwo riba utarariraye se yaribara utabizi reka uwabibayemo abivuge umwumve ugerageze kumwumva ugerageze kumushyigikira no kumuherekeza mu gahinda ke kugira ngo azagere ku isanamitima no ku bwiyunge bufasha Karasira rero impamvu tugomba kumushyigikira niyo ngiyo bacika 10 impamvu mugomba gushyigikira Karasira niyo nuko Karasira yabavugiye arashaka ko mukira ikibazo gikomeye abanyarwanda impamvu jenoside tumaze imyaka 27 tuyibuka ugasanga abantu batigira ibikomere bimwe ngende mu bantu babaherekezaga barabizi abazumva iyi radio barabizi ndi mu bantu babumvaga kuko nivyo mfite agashami konize ka psychologie pastorale ibyo twumvaga n'abantu batagerageje gukira kubera ko bubatse ku binyoma igihe cyose wubatse ku binyoma icyo wubatse ni nka byandi yeza tubwira ngo byubatse nko ku mucanga ntacyo wubatse ku binyoma ku mucanga Kizito aririmbye ati urupfu nicyo kibi kiruta ibindi bahise bamwirenza ngo avuze iyo adashaka atagomba kuvuga mwese uzavuga ukuri wese azicwa uwuvuze ibinyoma ari gushyigikirwa ni banyarwanda nimuhaguruke tuvuge ukuri duhagarare ku kuri mugani wa Ganda havuga ati igihe imbaraga abanyabinyoma nuko abanyakuri baceceka hari indirimbo ya Kizito Mihigo avuga ati jenoside yakorewe abatutsi niwo musaraba w'uru Rwanda hari abantu baketse yuko avuga jenoside yakorewe abatutsi nk'uko nyine bayishyizeho bayemera mu Rwanda ariko jewe mfite uburyo niga ubutumwa bwa Kizito Mihigo ndetse n'ubuzima bwe hari ibyo nshobora kuba nibeshyaho ariko hari n'ibindi buri muntu wese yavuga ati ese ibi bintu koko si ibyo kwibazwaho ngeyo mbishyize mu mateka ku murongo w'igihe uburyo yabivuzemo ndetse nkabihuza n'ibi abanyamerika n'abongereza bari kuvuga bati jenoside izabe jenoside yakorewe abanyarwanda batemera rwose ko iyo mvugo jenoside yakorewe abatutsi yajyaho umuntu yakwibaza ati barimo jewe ese Kizito jenoside yakorewe abatutsi ni iriya jenoside yakozwe mu Rwanda cyangwa ashaka kuvuga iriya nyito kwizakurura amatiku akomeye kwizakurura amacakubiri kwizaba umusaraba ukomeye ku Rwanda ese padi nibajije niyo naba nibeshya mfashe iyo ubwo butumwa bwa Kizito Mihigo niyo mu by'ukuri bwana Loyizi njye navuga ngo byose nibyo byombi nibyo ariko tukongera kandi gato jenoside yakorewe abatutsi niwo musaraba w'uru Rwanda kuko niwo musaraba w'uru Rwanda kuko hari abayirisha bakagira iturufu ya politike nk'uko Idamange yabivuze igihe cyose iyo turufu tutarabasha kuyivuguruza no kuyikuraho ngo cyangwa se tubone yirya bazakomeza duheke umusaraba nabo kandi barawuhetse kuko nabo ntago baba boroheye ni umusaraba koko ni umusaraba Kizito rero yavuze muri uriya mwaka yaririmbyemo ngo jenoside yakorewe abatutsi no musaraba w'uru Rwanda muribuka ko aribwo ONU yari imaze guhindura inyito muri ONU buri harimo inyito tugeze ku ya gatatu ubu niyo bari gushaka ahubwo ni nayo duharanira kuko ndi gushaka gukora teze yanjye ndashaka gukora kuri jenoside de juif jenoside de Rwanda hari umugabo ashobora kuzatwumva ni n'inshuti yanjye mu bacukumbuzi by'umuco n'amateka twahuriragamo arambwira ati buga jenoside yakorewe abatutsi nabwo ya nge concept yanjye rwose nemera ni jenoside yakorewe abanyarwanda ntago yakorewe abatutsi ejo bundi banditse zira document hari umudamu w'umwarimukazi yari yatwumvise tuvuga tuganira kuko ni umugabo wubashywe cyane mu Rwanda mukuru mu basirikare bakuru arambwira ati uzi ko bya bintu byawe abanyamerika nabo babigarutseho
n'abongereza, ariko kugeza uyu munsi ntabwo turasunika kugira ngo twese hamwe tugaruke kuri iyo nyito. Uko jenoside uko yiswe rugitangira, yiswe jenoside rwande, niyo zina rya mbere mu mategeko byo muri byo kuraba mu mapuro zabo urasanga ni jenoside rwande. Bigera igihe bakora lobbying, baza gutora, abanyamerika ntibatoye, abongereza ntibatoye, byaraje binyuraho nta muntu byitayeho. Ejo bundi nibwo babonye yuko bibeshye, batangira kwandika biriya bavuga bati tubihinyuza. Noneho Kizito, kuri Kizito kugira ngo atari kumurengera cyangwa kumuvugira, Kizito bari ari umugabo ushakisha ukuri. Twaganiraga kenshi tukajya impaka, tugahana, tukikiza, ariko igihe cyose wamubwiye ukuri, Kizito yaragarukaga akakubwira ati ibyo wambwiye nagiye mbitekerezaho, wari ufite ukuri. Ni nayo mpamvu abamuzi Kizito, hari benshi bamuzi, twahuriye nk'abo duhuriye mu muryango remezo Kizito Mihigo, bo twirirwa tumuganiraho gutya, uriya muryango remezo mpuzamahanga duhuriyeho, usanga buri wese Kizito amufite icyo kintu akimuziho. Iyo mwabaga muri kuganira, Kizito yageragezaga kukumva, akagerageza kumva ukuri kwawe. Warakara nk'uko turi kuvugana, washaka gusohoka, Kizito akagukurikira, atoya reka tubanze twumvikane. Ako kantu yari agafite kandi nakamukundiraga, none cyangwa akamukundira. Yari umwana muto, urumva nari mukuriye cyane, namurusaga imyaka myinshi, ariko igihe cyose twaganiraga tukajya kurangiza mu mpaka nk'izo tutumvikanye, yarankurikiranaga mpaka tugarutse tugashaka consensus, kira bita cyo gushaka hagati na hagati. Noneho akantu nakongeraho rero, jenoside yakorewe abatutsi niwo musaraba w'uru Rwanda. Abatutsi nibataramuka bumvise neza ko bagomba gutega amatwi ngo bumva abahutu kuko nabo bakorewe jenoside, umusaraba tuzakomeza tuwuheke kandi ntituzawushyira hasi. Uzaba umusaraba tuzatinda gushyira hasi, ariko jye nemera Imana kandi nemera yuko bizarangira, bizageza igihe hakagira abanyarwanda bazaba nk'ababirigi, uko ababirigi abawaro n'abafurama bageze aho bakumvikana, bagashyira hagati, bakumvikana ku bibazo byabo. Noneho jenoside mwita noneho umusaraba, kuko ubwo ni na teze yanjye ni kuri estaurology, gukora ku musaraba. Umusaraba, ubundi umusaraba ntushobora kuwumva. Umusaraba ni mystère, kuko umusaraba mu gitondo nibyo nandikaga article, nandikaga uraringeza aho ngaho. Umusaraba ntidushobora kuwumva, ni mystère, ni ukuvuga ngo ni inshobera myumvire ku bantu, nibyo mu Kinyarwanda bise ngo ni mystère. Inshobera myumvire kuki? Kuko umusaraba uraza ugashwanyaguza ibyo umuntu wese ashobora kwiyumvira ati ibi niko kuri, ni kuri yabimeze. Kuko umusaraba ugaragaza urwango umuntu ashobora kugirira mugenzi we, akagira n'ubwo amwica. Na Yezu Kristo wari mpamvu yapfuye ku musaraba, kuko ari benshi basobanura ngo yapfuye ku musaraba kugira ngo adukize. Yapfuye ku musaraba wari uhari wowe, yagukirije iki? Yagukirije ibyaha ugakomeza ugakora ibyaha ngo adukize urupfu. Yadukirije urupfu tugakomeza tugapfa. Umusaraba mbere na mbere tugomba kubona ko ari ikosa rya politiki, ari ikosa ry'iyobokamana. Ukaba umusaraba historique, ntago ari umusaraba utandukanye n'amateka. Noneho umusaraba w'uru Rwanda rero uzatujyana no kwizuka, nuko tukazuka, nuko tukazuka, nuko tukazuka. Nitwagera kwizuka nibwo Imana izabivuza ijambo rya nyuma. Uyu munsi turacyabambye ku musaraba, baba abahutu, baba abatutsi, baba abana bazabakomokaho, baba abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'inshuti zabo, ariko umusaraba umunsi tuzagira Pasika bizahita bihinduka byose. Imana nibwo izavuga ijambo rya nyuma ivuga iti mwikorera ibyo mwakoraga, noneho ndababwiye ngo byose ntibyemewe. Uwo ni umuteologiyene w'umudagekazi witwa Soyere, nivuga ngo Imana yemeye ko umwana bayipfira ku musaraba kugira ngo itubwire ngo byose simbyemera, byose simbyemera. Niyo mpamvu yanazutse. Ubwo rero nemera ko umusaraba niwo musaraba w'uru Rwanda, nirwo rupfu rw'u Rwanda n'indege zuka ryabo. Nitwabasha gukora gestion intellectuelle, kubaza kubigendamo, umbabare kuvanga indimi ndabyanga, ariko none byamfasha. Nitwabasha kubihuza neza, tukareba umusaraba w'u Rwanda, tukawurangamira nk'iriya ndirimbo ya Kizito, tukawurangamira. Ndangamiye umusaraba, niyo nganzo yanjye. Noneho twawurangamira, tuzajyana ubwo tugira ngo nuko tukazuka, nuko tukazuka, nuko tukazuka. Ntago ari umusaraba utujyana ku rupfu, ahubwo ni umusaraba utujyana kuri Pasika. Wenda bizatinda,
kuko abanyarwanda kugira ngo twemere kuva mu gikonoshwa cy'urupfu bikigoye, ariko abakivuyemo ubu barazuka, barimo baragenda babona Pasika. Niba aba benshi ababonye Pasika, twese tuzaba ba Karasira, kuko bagiye buriya Karasira nemera ko yageze kuri Pasika ye, kuko ku kibazo cy'u Rwanda yarenze uwa gatanu mutagatifu, ari ku cyumweru. Abandi rero turacyari kuwa gatanu mutagatifu, turacyarira, turacyashenguka ku rutugu, cyangwa turategereje Veronika ngo aduhanagure ya sura uko yahanaguye wa musaraba, cyangwa turacyameze nk'abagore b'i Yerusalemu bariraga babonye Yezu, cyangwa turacyategereje Simoni umunyesireni. Abenshi abanyarwanda muri politiki, abanyapolitiki nibo ndi kubwira, bategereje ngo Simoni umunyesireni uzaza kubafasha gutwara umusaraba. Turacyagwa rero mu nzira, niko kimeze, niyo kibazo kiri. Ndumva ari aho rwose, nemera ko niwo musaraba w'uru Rwanda, kuko niwo uzatujyana ku rumuri rw'izuka. Niho igihe cyose tuzumva ko uwababajwe akeneye kubabarira, usabye imbabazi akazihabwa. Iyo niho Kizito mvuga ngo yari umuhanuzi, ntabwo mwita gusa ngo ni umuhanzi, ni umuhanzi w'umuhanuzi. Niyo twagira ngo tukumva ngo abanyamahanga baravuga ngo ntibazavuge ngo tuzi kwicana gusa, ahubwo tuzi no kubabarira, tuzi no kubabarirana. Aho nibwo u Rwanda ruzazuka pe, kandi ngenda byizeye, kuko mbona urubyiruko ruriho ubu. Iyo ndebye bari abana birirwa bavuga buri barwa riraye, Bushe nakoranye nabo urugendo rurerure rw'iminsi 10, abari abibuka Kizito nakoranye nabo urugendo rurerure rutari rwiza, kandi nashimye. Nareba ababa bari mu Burayi, baba bari mu Rwanda, abari mu Rwanda nibo benshi. Itsinda ryo mu Rwanda rifite abana benshi b'urubyiruko, ni ukuvuga abafite imyaka za 21, 22 kumanura hasi, bafite indi myumvire, baba Abahutu, baba Abatutsi, baba Abatwa n'Abatwakazi n'Abatutsikazi aho njya mbwira abantu ngo tugiye kuzagera ubwo tugera ku bwoko. Ari umupadiri dukunda kubiganira cyane, nizeye ko atari buze kundakarira, kuko hari text yanyoje sinayikosoye, nabuze umwanya, nsigaye nirwa muri maradiyo n'abaye munyamakuru. Tuganira ku bwoko bwa Muswahili, sinzi nibubuze amabare y'ubwoko Muswahili yarabonye, urayazi? Muswahili pole ntabwo nagize amahirwe yo kubimenya. Buriya yarafite amoko 36 mu Rwanda. Ati noneho nimureke umwana wavutse ku Muhutu n'Umutwakazi tumwite Umuhutwa, umwana wavutse ku Mutwakazi wavuze ku Umuhutwa, wavuze ku Mututsi n'Umuhutu, wari Umuhutsi, tuzamwita Umudiga. None ubwo bwoko bw'Abadiga nubwo hari abapadiri benshi, uzabumva numva abapadiri bavuga ngo nguriya ngo ni Digusi, no Digusi nka Yezusi no Umudiga. Abanyarwanda benshi twagombye kwihimbira ubundi bwoko bw'Abadiga, uko Ubututsi n'Ubuhutu n'Ubutwa tukabyanga. Nitweho tugeze ubu turi Abadiga, ngo tureke twibereho, bisigaye n'akazi kanya birirwa mu Buhutu n'Ubututsi n'Ubutwa, mu bigumane n'ibyanyu. Abadigusi tukikomereza, kuvuga ni bwa bwoko bwaje buturutse ku mvange z'imvange bakaba Abadigusi. Ubwoko bwa Muswahili buri mu dutabajya yandika, turimo utwo tuntu twiza cyane nkunda. Muswahili pole aruhukire mu mahoro. Impamvu nari nateguye iki gice cya mbere cyo kuri izi ndangagaciro za Karasira n'abandi bafite imyumvire imwe n'imyitwarire imwe, kwari kugira ngo tumenye impamvu y'ibikorwa, kuko mu kanya mu gice cya kabiri tugiye kureba ibikorwa abanyarwanda, nawe Padiri Jean Bosco Nsengimana urimo. Nanashimye tugitangira ikiganiro ko Padiri aba mu Banyarwanda, aba mu Bakristo, bakasangira imibabaro, bagasangira imiruho, bagasangira byose. Ibyo tutamenyereye, twari tumenyereye ko Padiri aba mu gikari, mu minara, Abakristo bakamurebera kure. Ubundi ni byiza ko generasiyo yanyu ibihindura. Mu kanya rero tugiye kwinjira muri icyo gice cya kabiri cy'ukuntu abanyarwanda bafite imyumvire iboneye, bo bavuga bati Karasira Aimable n'indangagaciro yemera n'ibyo aharanira twebwe tubyibonamo, niyo mpamvu twanze
biriya akorerwa. Ibyo bikorwa rero turabiganiraho mu kanya, ndagira ngo kubera ko akarimbo dusangiye kugakunda tukarangize kukumva dusoma no ku mazi kugira ngo dutangire iki gice cya kabiri Padiri, niba ubinyemereye. Tagatifu akira imitima yuzuye urwango n'ubwigomeke, uyihundagazemo uyisesekazemo ubudahemuka, twese utwiyegereze udutagatifuze tukubera abana kandi twemere utubere isoko y'urukundo. Isi yacu yuzuye imico inyuranye n'imigenzo ikwiye kuzuzanya, aho kuba intandaro y'amatiku n'inzango zitagira shinge, kugeza aho umuntu atema uwundi ngo ni uko batanganya amazu. Rwanda mani horaho, akira imitima yuzuye intima, akira izi imfubyi n'abapfakazi, akira abahemu n'abahemukiwe, ubahinduremo abatagatifu. Akira imitima yuzuye urwango n'ubwigomeke, uyihundagazemo uyisesekazemo ubudahemuka, Yesu twiyegereze udutagatifuze tukubera abana kandi twemere utubere isoko y'urukundo. Reka rero dutunge radiyo urumuri, dutunge urumuri ahari umwijima n'ibibi byawo, twifatanije na Kizito Mihigo. Radiyo urumuri ize yifashishije amagambo y'ubwenge ya Padiri Jean Bosco Nsengimana, tugeze urumuri iwanyu abadukurikiye inshuti kuri uyu mugoroba. Padiri, reka tujye mu gice cya nyuma cy'iki kiganiro, aho nateguye ko turi buvuge ku bikorwa bifatika, yavuga by'akababaro, niko umuntu yavuga, cyangwa se byo kwibaza impamvu Karasira Aimable yafashwe agafungwa, ibikorwa byakorwa n'umuntu uri mu ndangagaciro nk'ize yakora n'ibihe. Padiri, mufite ibyo mwateguye byo kugira ngo mwifatanye na Karasira Aimable
ndetse mugaragarize ko muri inyuma, mugaragarize n'abamukorera biriya yuko bari mu murongo mubi. Ibyo bikorwa bitandukanye mufatanije n'abandi byaba ari ibihe, Padiri Jean Bosco Nsengimana? murakoze bwana Loyizi. Ibikorwa ni byinshi duteganya gukora, hari ibyo wenda nshobora kuza kwibagirwa kuko nk'uko nakubwiye abavandimwe bantunguye barambwira ati tuhatubere, ndavuga nti ndahaba. Turateganya kwandikira abantu banyuranye, kwandikira imiryango inyuranye, gusaba inzego zinyuranye zaba ibihugu n'imiryango y'uburenganzira bwa kiremwamuntu kugira ngo ivugire Bwana Karasira, ivugire n'abandi banyarwanda banyuranye kuko ni benshi, ntabwo twabarondora ni nk'aba bandi nigeze kuvuga, ariko barari benshi dushobora kuvugira kandi bakeneye ubuvugizi bwacu nk'abantu twishyize hamwe. Twatekereje ko mu bikorwa duteganya gukora harimo kandi imyigaragambyo. Imyigaragambyo dushobora kuzongera tugakora imyigaragambyo mu Rwanda, aho ntabwo byoroshye abari mu Rwanda, ariko tuzi ko iyo tuyikoze ku buryo bw'ikoranabuhanga abari mu Rwanda nabo bajya bagerageza bakayinjiramo, kuko ntabwo birashoboka uwigaragambya mu Rwanda yigaragambye ari leta ibishatse. Muribuka ko kuri bafashe General Karenzi babwiye abanyarwanda ngo bajye kwigaragambya, yewe hari n'abagiye no kuba kuri ambasade y'Abongereza bahamara iminsi 60. Bafashe uyu mudamu wari Sherizo Omanya, nawe abonye ko abanyarwanda bagiye kwigaragambya. Ahubwo mfite n'akabazo gakomeye, buriya utumye nibuka ikintu gikomeye. Nk'abantu babwiye ngo nibatange amafaranga igihe bafata Karenzi Karake, ayo mafaranga yagiye hehe ko Karenzi Karake yarekuwe? Barayabasubije. Abanyarwanda bahendwa ubwenge cyane. Imyigaragambyo bine byanadukundira, turifuza kugaruka muri sitini cyane cyane igakorerwa ahashoboka nko kuri Union Européenne, igakorerwa nko ku biro bya ONU muri aho biri i Geneve, igakorerwa n'ahandi hari nka za ambasade zo mu Rwanda aho ziri. Uretse n'ibyo gusa kandi turateganya kwifatanya, tukaba dusaba abantu bose bumva iki kiganiro n'abazagikurikirana ko bakurikirana Karasira kugira ngo tumushakire ubwunganizi abazamufasha kuburana. Ariko ngewe nk'uko ndi kubivuga rwose nkomeje kandi mbihagazeho, ninshobora kuvugana n'umwavoka tuzashakirana Karasira, nzamusaba ko Karasira yakanga kuburana kugira ngo twereke u Rwanda ko ubutabera bwarwo tutabwemera. Biriya yakoze Rusesabagina nicyo kintu abanyarwanda bose bari bagombye gukora, umuntu wese bafashe kugira ngo twerekane ko buriya butabera nta cyizere n'umwe wemera kuburana, akanga kuburana, ubundi n'amahanga akamenya ibyo butabera. Wampa amasegonda make nkaguca mu ijambo nshimangira kuri ibyo wari uvuze. Igigutangaza, yego buriya bagiye kuzazana umuntu w'umunyamurenge ngo naze ngo acire Karasira Aimable urubanza ku bintu byo guhakana jenoside. Ese umunyamurenge guhakana cyangwa kwemera jenoside, uburyo jenoside yabaye mu Rwanda arabizi? Ese jenoside ingaruka ifite kuba yakorewe uwo munyamurenge arabizi? Noneho bamuzane ngo bari ucira Karasira urubanza, ahure n'abandi nabo bamushinje, bashinja Karasira ibyerekeranye no guhakana jenoside batarayibayemo, batayizi, baravuye mu mahanga, baravuye hirya no hino, jenoside batayizi, acirwe urubanza n'umuntu utazi jenoside, utarigeze ayimenya. Hanyuma ngo Karasira Aimable ngo niwe ufite imyumvire mibi kuri jenoside. Ibyo rero
ni igitangaza mbihereye kuri icyo uvuze uti ese ubutabera azabubona hariya yabubona se abuhawe nande ko yakabubonye abuhawe n'umuntu uzi jenoside uburyo yagize ingaruka kuba yakorewe ariko ntabwo azamubona Karasira ntabwo azamubona azabona umunyamurenge hariya umbabarire kuba nguciye mu ijambo ariko nagira ngo ngushimangire ako kantu wari uvuze gakomeye. Ni byiza cyane ko tubiganiraho ko n'abanyarwanda bakabyumva dukoresheje imvugo bazumva kuko icyo dukeneye ni uko abanyarwanda babyumva yuko nta butabera buri mu Rwanda n'abanyamahanga ntitwashobora kubibabwira no mu zindi ndimi tuzabibabwira ko mu Rwanda nta butabera buhari. Ni nayo mpamvu ku bijyanye na Commonwealth muzi ko twari twateguye imyigaragambyo yo gusaba yuko iriya nama itabera mu Rwanda barayimura ahubwo noneho turasaba yuko iyo nama bayimurira ahandi u Rwanda bakavuga ko iyo nama itazahabera ubwo bikaba bivuyeho tukanasaba yuko kandi koko turimo turabikozaho imitwe y'intoki tugasaba nuko mu Rwanda uko bimeze uyu munsi ntabwo rwari rukwiye kwitwa umunyamuryango wa Commonwealth. Biragaragara yuko u Rwanda rurenze aho Zimbabwe yari igeze igihe bayikuragamo, rurenze ubwo Afurika y'Epfo bayikuragamo bavuga ko apartheid. U Rwanda ahantu ruri ntabwo rwubahiriza indangagaciro za Commonwealth, bagombye kurususpanda rukazasubiramo ari uko ibintu bihindutse. Turasaba abayobozi b'u Rwanda kubahiriza uburenganzira bwa kiremwa muntu kandi bakemera ibyo n'amahanga yemeje. Ni nayo mpamvu twe dushyigikiye Dr Mukwege mu rugamba rwana rwo kugira ngo haboneke ubutabera kuri ziriya bita ngo ni insida 617 zabereye muri Kongo. Ikindi turasaba yuko abantu bakorewe iyicwa rubozo cyangwa bishwe baguye mu maboko ya polisi nka Kizito Mihigo, nka avoka Mutunzi, habaho iperereza ryisesuye kandi ryigenga. Ibyo ngibyo rwose ni ibintu umuntu atagombye kuburana. Ikindi, impano baho u Rwanda, ibihugu biho u Rwanda ziriya mpano bagombye kureba niba u Rwanda rutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu, niba ruha impano. Ariko tugakangurira n'abanyarwanda kureba ko igihugu kiri kugurishwa. Igihugu kiragurishwa tureba, kandi ibyo ngibyo bizishyurwa n'abazakomoka ku banyarwanda bari ubu ngubu. Ziriya mpano basinyiye muri iyi minsi mwarabonye ko ejo ngo guverinoma y'isinya abadepite sinzi igihe babyigiyeho kugira ngo Dr banzige mvuga abadokiteri nkumva ndababaye. Abadokiteri ubundi doctus ni umuntu wagombye kwigenga, ariko abantu b'abanyarwanda benshi babaye ventrologue, bavuga ibijya mu nda. Wa murundi ibyo yavuze rwose byawe ku banyarwanda, ngo ari umurundi yakundaga kwigaragambya cyane, nkunda kuvuga ngira ntanga ingero zo hirya no hino, avuga ubuyobozi ko budakora neza, atera induru cyane, bageze bamugira minisitiri. Bamugize minisitiri araceceka pe, ararucararumira. Rero undi mugenzi wo muri amazi ushaka kutakigira amahane, kutakivuga ati ntawe uvuga n'injya, mu kanwa. Kuvuga n'injya mu kanwa ni ukubura ikinyabupfura. Ibyo bintu no mu Rwanda rwose, kumva umuntu nka dogiteri ngo ni Ngirente, umuntu nka dogiteri ngo ni Biruta, bagakora ibintu bari gukora ntabwo bikwiye igihugu. Mo baragurisha igihugu kandi bitanyuze mu buryo buri bwo, ahubwo abaza amategeko mpuzamahanga bakomeza badushakira ukuntu ziriya nguzanyo bari gufata tuzazanga. Mumenye ko byabayeho, Roma yigeze kwanga inguzanyo yari hawe n'Ubugereki. Hari ibihugu byakoronizwaga na Roma byigeze kwanga inguzanyo, bavuga ati inguzanyo mwaduhaye nazo tuzabishyura. Natwe tugomba kugira ubwo tuvuga ngo izo nguzanyo mwahaye abantu zitanyuze mu nzira zemewe n'amategeko ntazo tuzabishyura. Bizaba ari ingorane, ariko urumva wa musara w'abanyarwanda uracyakomeza. Ari byinshi. Turasaba ko abanyarwanda, ubuyobozi bw'u Rwanda bwafunga amazu akorerwamo iyicarubozo, safe house. Ayo mazu rwose ntagakwiye kubaho
na community international twumve kandi ibidufashemo. Turasaba kandi nkeka ko imiryango mpuzamahanga irengera uburenganzira bwa muntu yareba ko abanyamakuru batatotezwa, batabuzwa kuvuga amakuru, ahubwo bakajyana n'uburenganzira ku makuru. Ubwo ngasaba ariko namwe b'abanyamakuru nabizobereyemo muri gukora itangazamakuru, navuga ntabwo nabyita niba ari formel cyangwa informel, ntabwo nizi by'itangazamakuru, tukabaza za RFI kuki zidatangaza ibi bibera mu Rwanda, za France 24 kuki zidatangaza ibi bibera mu Rwanda, za BBC, za CNN byagenze bite. Ubwo mboneho no kuvuga kuki nk'abantu nk'aba Sharonana iyo bagiye kuvuga batabaho urubuga kandi baba bavuzwe, nk'abantu nka Judireva kuki babima ijambo. Ubwo burenganzira mpuzamahanga ku itangazamakuru y'ubu bumeze gute? Ndashima Sharonana nawe kuko yanareze, ntabwo yumva ikinyarwanda ariko abacyumva bazabimubwire nawe, kandi nabimwibwire ko mushyigikiye ko arega France 24 kumuvuga bakamwima ijambo. Bakuvuze wasaba kugira ngo wisobanuraho, bakuvuze bakakwima ijambo. Insanga ibyo bintu rwose deux poids deux mesures twagombye kubyanga. Mu bikorwa rero turi guteganya ni byinshi, kandi tuzakomeza dutegure n'ibindi igihe cyose bizashoboka ko dukangurira umunyarwanda kuburana no gutegeka ko uburenganzira bwe ari ntavogerwa, tuzabikora. Njye ahubwo ngeze aho mbwira abanyarwanda ko uretse gusa no ku resistance cyangwa se kugumuka, abanyarwanda bagombye gukanguka bakava mu bwoba, duhereye kuri kiliziya, duhereye ku bihaye Imana, duhereye ku banyamadini, ko bakwiye gutinyuka bakaba bahanuzi, bakavuga ibibi bikorwa, bakavuguruza ibinyoma n'amanyanga, kandi nk'uko bivuze muri zaburi nziza, ntibicare mu nteko z'abategura imigambi mibi. Hari byinshi duteganya gukora, duteganya no kuvugana na za ambasade izo dushobora kugeraho, kandi koko abari gukoramo barakora byinshi. Ubu ndakeka ko ubwo ndi hano hari abandi bari gukora kandi kazi, turi amatsinda menshi, ntabwo turi itsinda rimwe. Abo ndi kuvugira aha ngaha ni amatsinda anyuranye agera hafi kuri nka 15 za association mpuzamahanga dufatanije kugira ngo duharanire ubwo burenganzira bw'umunyarwanda witwa Karasira Aimable n'abandi bose. Ubwo umpaye akanya bavuga abo nibukamo muri bakenda, navuze Dr Mukwege, ariko nahera kuri navuze Dr Mukwege na Maître Mutunzi. Ni Dr Mukwege, ni Deo Mushayidi, ni n'umuvandimwe kandi akomere. Abantu bo muri Sake wacu bakomere, kuko Mushayidi ni umuvandimwe, n'umuntu wo muri famille. Ba Kizito Mihigo, umama we n'abavandimwe be bakomere, kuko ntabwo borohewe, baracecetse. Ni Gerard niyo mugabo, ni ba Cassien nta muhanga, abo uyu nawe bari gushaka kujyana. Sinzi niba babonye ko indege ya perezida yahagurutse, bajye bamenya ko ibintu tubikurikirana. Indege ya perezida imaze guhaguruka, sinzi rwose niba nabikoherereza ukabyerekana. Yahagurutse ijya mu gihugu afungiyemo. Ibyo bintu ni ibintu byo kugira byo kudenonsa ku mugaragaro, bakamenya yuko tubakurikirana ibibi bakora. No mise mbikoherereza, ubwo raza kubibona, niba ushobora kubyerekana abantu kugira bimenye ko tubakurikirana. Indege ubushobora kuba yagezeho, kuko twayikabuse mu kanya gashize. Donc hari ibintu bitumvikana, no kuvuga ngo Aimable Karasira no turi kuvuga, ba Cyuma Hasani batahabwa uburenganzira bwo kuvuga, ba Bwana Paul Rusesabagina. Umuntu je ibungu yo mbitekereje birambabaza. Iyi filime ya Paul Rusesabagina ndibuka yuko bayamamaje cyane, yarebewe muri Kigali, barayebye cyane muri uriya mwaka yatangazwagamo. None Paul Rusesabagina ni Musabahati wazimiwe, uriya muhanzi akaba ari n'umusizi wari umujene mwiza ukishakisha. Bari idamange Yvonne Ryamugwiza, uyu mudamu wabaye intwari kandi agatinyuka kuvuga. Nkeka ko ari mu bantu we na Kizito bakoze ibintu bikomeye. Iyo ni indege ya Kagame yari imanutse ivuye mu Rwanda, igiye gishobora ko rero igiye kuzana nta muhanga, kuko nta muhanga bamugeje muri ambasade y'u Rwanda. Ambasade y'u Rwanda yitonde, ari ubundi asaba n'abanyarwanda
bahaguruke bazenguruke ambasade ntibigaragambye ngo turose turo ntabwo twakomeza kwihanganira ibintu nk'ibi ngibi. Bo ubwo noneho akandi najyaho ni ba Bernard Ntaganda, ntabwo yambwiye ngo muvugire, ariko turabizi ko nawe ntabwo amerewe neza. Ni ba Boniface Twagirimana, bamwe bari muri FD ngira ngo sinzi, cyangwa muri mu Murinzi, ari ba Serime Mutuyimana, ba Sylvain Sibomana, ba Vena Bayisenga, uwabavuga ntiyabamara muzi, ni benshi cyane. Ntabwo nakwibagirwa Dr Gasakure, utavugirwa Dr Gasakure, kugira ngo ugere ku mudogiteri nka Gasakure ari muri bake no mwisi, kugira ngo uzamubone nimboneka rimwe. Ni ba Siridiyo Dusungumuremyi, ba Irimine Iragena, ba Jean Damascene Habarugira, n'abandi benshi udashobora kubara bafungiye mu buroko bw'u Rwanda. Ubwo sinavuga ba Padiri Mategeko, sinavuga uriya mupadiri wari recteur wo ku Nyundo, abo bose bafunzwe ku bintu bitumvikana. Ndumva tugomba guhaguruka, navuga ngo umuntu akwirukana kera akakumara ubwoba. FPR yatumaze ubwoba, tugomba kuyisubirana inyuma, tukavuga ngo ibi bintu mubihagarike kuko ku neza, kandi mubihagarike, kandi bagomba kubihagarika. Isi zatwumva, ntabwo bazakomeza kubeshya ibi kinyoma ngo kiririrwa. Murakoze, ndumva mu bikorwa tuzakorana byinshi, nshobora kubona bivuze mvangavanga, ariko abanyohereje bambabarire, kuko ubundi umuntu abanza agategura. Ariko ibikorwa dufite iby'ingenzi ni ukubwira amahanga mu magambo make ko iriya ubutegetsi bwo mu Rwanda butubahiriza uburenganzira bwa muntu, kandi batagombye kwifatanya nabwo no gufatanya nabwo. Ibyo ni moralité politique yagombye kujya aho ngaho. Ikindi ni ukubwira abanyarwanda ngo nibahaguruke birengere, nutirengera ntawe uzakurengera. Nibatinyuke bavuge ngo birahagije. Nibakubwira ngo tanga imisoro ku butaka bwawe bwa so na sogokuru, wanjye kuyitanga, ubundi usora ubutaka bwa so na sogokuru bigenze bite? Donc urumva ni ibikorwa byinshi. Muri make ni ugukangura ko buri wese yamenya uburenganzira bwe kandi akabuharanira. Nutaharanira uburenganzira bwawe ntawe uzabuharanira, ntawe uzabuguha. Uburenganzira buraharanirwa, ntawe ubuguha mu gikombe ngo urye cyangwa ubu. FPR ijya gufata igihugu navugaga ngo wanga gutangira amaraso igihugu akazanyobwa n'imbwa mu muhanda. Ngayo nguko abanyarwanda bakangukiye bumva icyo babwira. Urakoze kuri ibyo bikorwa byose udusobanuriye n'ibindi, kuko ibitekerezo byanyu umunsi ku munsi mugenda mubihuza n'ibihe cyangwa se n'ibije. Ariko icyo urangirijeho uti Banyarwanda rwose wanga guha igihugu amaraso, imbwa zikayarigatira ubusa. Abanyarwanda kuva na kera rwose biri mu mico yacu, ahari aho bituruka ntumbaze. Ikintu cyo kugaragaza akababaro undi muntu aduteye biratugora. Hari igihe wibaza uti ese bariya abantu ntibakunda kubabazwa? Kuko iyo urebye abari mu gihugu ukababwira uti muhaguruke mugire mutya, hari intwari zimwe na zimwe nka Karasira, nka Yvonne Damangi rya Mugwiza n'abandi, ntabwo mvuga bose ngo marangize. Ariko abenshi kandi babaye cyane kurusha n'abandi bavuga bo, nubwo wamugira ute ntabe yasohora n'umwuka we mu zuru ngo avuye ati murambabaza, muranyica, bituri mu maraso, ku buryo na hano mu mahanga aho turi hari abantu tuganira bakambwira bati Aloyizi wowe uri kihebe, umuntu ujya kuri radiyo buri munsi ukavuga ibitagenda, ukavuga ibi, ukavuga ibyo inzego izi n'izi zakoze nabi, ugasanga bangize ikihebe. Kuki abanyarwanda tudashobora gutinyuka? Ndagira ngo ukisobanura aho icyo kintu gituruka,
unatubwire niba mushyigikiwe n'uburyo mushyigikiwe muri ibyo bikorwa muri gukora, cyane cyane ko ibyinshi muri kubikorera hanze. Ni ukuvuga ko abanyarwanda bari hanze bo bakagombye kwirekura, kuko nta cumu ribariho, nta nkota iba ari ku gakanu. Nabwo tubwire, ugire ubutumwa uha abanyarwanda bari hanze rwose, wari ubivuzeho, warabutanze, ariko duhereye kuri icyo kintu tudashobora abanyarwanda, icyo kintu cyatunaniye, iyo kamere yatuzonze, twayitsinda dute? Ko uri n'umuntu wihaye Imana, wenda ufite uburyo watwigisha kuba twatsinda iyo kamere, Padiri Jean Bosco Nsengimana. murakoze bwana Aloyizi. hari ibintu nkeka ko abanyarwanda biri mu mateka yacu, biri mu mateka maremare yacu. Abanyarwanda twatojwe ko umutegetsi cyangwa se uwagombye kwitwa umuyobozi ari umubyeyi. Umutegetsi cyangwa umuyobozi ntabwo ari umubyeyi, ni umukozi w'abaturage, kuko nibo bamuhemba. Ibyo rero niho byagombye, kuko niba mwebwe umwami yatungwaga n'abaturage ariko bakamwita ngo ni umubyeyi wabo, perezida abaturage nibo bamuhemba, imishahara iba mu nguzanyo cyangwa mu mpano zihabwa abo baturage cyangwa mu misoro yabo, ariko kuvuga ngo ni umubyeyi. Umubyeyi wandese ko ari umukozi w'abaturage. Wafata umuyaya wawe ukamwita ngo ni shobuja. Umuturage igihe cyose, abaturage bo mu Rwanda, ibyo ni uburyo bwo kwigisha, batazumva ko ari bo bakoresha b'abayobozi. Tuzakomeza tugendere muri icyo kigali cy'ubwoko. Numva biradusaba kwigisha, niyo mpamvu haba ibi biganiro, niyo mpamvu hari amaradiyo, niyo mpamvu hari itangazamakuru. Abize cyane cyane, niyo mpamvu nakuye ngo mbabazwa n'abize bigira abagaragu, ugasanga umuntu w'inkandagira bitaba arubahuka akavuga ngo injizi jizize. Ibyo bintu comment on se révolte pas? Ikintu mbere ngo nyakubahwa perezida wa repubulika ngo twese twaracumuye, ngo nguretse wowe wenyine. Shame of them. Ibintu nk'ibyo ntabwo byagombye kuba. Donc icyo ni ikibazo gikomeye. Nkeka ko icyo kiri mu mateka y'u Rwanda, kumva ko umutegetsi ari umubyeyi. Ntabwo ari byo. Ibyo no mu gipadiri abantu benshi bazi ko tubipfa cyangwa se ntabikundaga. Ubwo padiri nawe yigira ikigirwamana cyangwa ikimana, padiri wigeze kubikomozaho sinabivugaho, ariko ndacyashaka kubivuga. Mutagatifu Agustin nabivuga ngo kubera mwebwe ndi umwepiskopi, ariko hamwe namwe ndi umukirisitu. Padiri agomba kubaho nk'umukirisitu mu bakirisitu, agasangira nabo ubuzima, akabisina gahiye. Naho nibo yigize ikimana, ibyo kwigira imana tugomba kubyanga ku mugaragaro amanywa. Abanyarwanda nicyo kintu abashishikariza gikomeye, kwiga icyo bita navuga mu rurimi rw'abanyamahanga gerageze guhindura, kuko ubundi mba nabiteguye ikinyarwanda cyo nkunda no gucura amagambo menshi y'ikinyarwanda, ndagira nkunda, kuko n'ubu no muri na filozofi nayihinduye, ijambo filozofi narihinduye mu kinyarwanda, nanditse n'utuntu tw'udutabo ndi gushaka gutangaza muri twa filozofiya, kuko aribyo nize, nagerageza kugenda ngerageza kwisobanuriramo. Filozofi nayize, buriya ibice byayo byose nabihaye amazina. Filozofiya yo kugira ngo mbivuge aha ngaha, abashaka kubikurikirana, yise filozofiya ni ubumenyi ndemya abantu, logike ikaba imbagarabwonko, ku buryo tugenda tubishyira mu kinyarwanda cy'iwacu. Amashami yose ya filozofiya dushobora kuyavuga aha ngaha, ariko noneho ubu ngubu sinabiteguye, umbabarire. None nshaka kuvuga ngo abantu tubigisha icyo bita resistance, kwihagararaho, kwirwanaho, kutemera kuba gukoreshwa nk'ikintu. Njya mbibona nk'abagore, ariko abanyarwanda dufite amaraso nk'ay'abandi bantu. Nk'ibiriya bintu bikorerwa mu Rwanda, ubikoreye reba abanyekongo byonyine ku byavuzwe n'uwo bita Kagame, ntemeza ko ari Kagame ngewe bo, ibyo ni bavuze ngo abanyakongo ntibishwe, bakoze ejo imyigaragambyo. Nabonye ukuntu guverineri w'amajyepfo yabebwiye ibigiye gukorwa kugira ngo bareke sitini, ariko abanyarwanda bavuga ibivuzwe bose bagaceceka, bakaba ibyo byo kuba nk'icyahi. Ni nayo nkeka yuko tugera ahantu haba za jenoside, haba ibintu bibi, kuko ahantu bavuga ntabwo haba violence, so kino soveri bazize maze sobatise. Noneho gutinyuka rero,
gutinyuka kubaha abayobozi ntabwo ari ukubatinya, ni ukububaha kubera ko twabahaye uburenganzira bwacu tukabubabitsa. Ngewe niyaka uburenganzira bwanjye nkabumuha kugira ngo ampagararire, ariko igihe atampagarariye ngomba kumurwanya nkanamwanga kumugaragara. Byo barega ngo idamanye ngo arwanyije ubuyobozi ntabwo ari infraction penale, ntabwo ari n'icyaha. Uwabinyemeza yanyereka ko, kuko no muri teoloji ibyo turabyiga cyangwa tukabyigisha, iyo umuyobozi ari dictateur cyangwa ari umwicanyi adahagararira inyungu z'abaturage, abaturage bafite uburenganzira bwo kumwivumburaho. Ariko ibyo ntabwo abanyarwanda twabibigishije, ntitwanabibabwiye ko umuyobozi niba adahagarariye inyungu zawe nta gituma umwubaha, uramubahamo ikize. Guceceka nibyo byari navuze bya Gandhi, guceceka kw'abanyakuri nibyo biha imbaraga abanyabinyoma bagakomeza bakavuga. Noneho ikindi nasorezaho, turebye u Rwanda rwategetswe gisirikare kuva mu bakoroni n'abasirikare bategekaga. Kayibanda na Mbonyumutwa baza banyuramo ari abasivile, ariko nabo iby'ubutegetsi bari bakibwiga. Bavuye Kayibanda haze Habyarimana, haje Kagame, ni ukuvuga ubutegetsi bwa gisirikare. Kandi ubutegetsi bwa gisirikare ahantu bwubatse, iyo turebye muri geopolitike cyangwa muri filozofi politike, aho bwubatse ku bwoba, iterabwoba. Abasirikare bategekeje iterabwoba, ugasanga umusirikare kuko agenda n'imbunda arubahwa kurusha mwarimu, kurusha porofeseri, kurusha umuhanuzi, kurusha umuhanzi, navuga cyane cyane nk'aba bakora abasizi, abanyabwenge. Ugasanga abanyabwenge nta mwanya bahabwa. Niyo mpamvu uzasanga mwarimu ahembwe inica n'ikize, bamusuzugura. Ugasanga ugiye mu butegetsi mwariganye, niba ari gitifu arahembwa umushahara wa mwarimu ukubye inshuro 100, ngira ngo niba ntibeshye, nibyo ni ukubye inshuro 100. Gitifu w'umujyi wa Kigali ahembwa umushahara wa mwarimu ukubye inshuro 100, kandi bafite diplome zingana. Ni ikibazo rero gikomeye rwose. Nshaka kugaruka ko abanyarwanda tugomba kuva mu bwoba, mu gikonoshwa cy'ubwoba. Birigwa rero, birigwa kandi byigwa bite? Abanyarwanda bari baciyemo imigani ngo ukurikira inzoka mu mwobo ukayimara ubwoba ikavamo iza kwirwanaho. Abanyarwanda rero bagezaho bagomba bonyine kumva yuko babakurikirana, bagomba kwirwanaho cyangwa se guhaguruka bakavuga bati oya ntabwo tubyemera. None ndavuga ngo ni ibintu byigwa. Iyo urebye nko mu bindi bihugu, hari ibintu utakora mu bindi bihugu bikorwa mu Rwanda gusa. Ni ukuvuga ngo abanyarwanda ko bize hanze benshi, ko twiga hanze benshi, twemera amafuti kubera iki? Icyo rero ndumva ari ikintu ntagarukaho cyane, ntatindaho. Ariko ikibazo cyitwa resistance cyangwa se kutemera amafuti ni ikintu twagombye guharanira. Ngo ukuri wakabwe iyo umutwaro kumuhakishwaho, mubwira ukuri findi rutwa na sararoga. Ubundi kuri kwa kundi guca muziko ntigushye, turebe ko abayobozi batazahinduka. Ni ukuvuga rero ngo ubuyobozi abanyarwanda bakeneye, urubyiruko rwagombye kubakaho, n'urubyiruko nirwo nareba bareba uburyo twakubaka ubuyobozi bugezweho bwo mu gihe turimo, atari ubuyobozi buza ari ubw'ibimana, ubw'iterabwoba. Padi, hari umuntu udukurikiye wanditse kuri chat ya YouTube ibintu biganisha nko ku ntambara, avuga ati hari nka FLN irwanira, ubu noneho bemeye ko yaje kurwana mu Rwanda. Abanyarwanda bavuga bati, bamwe bati washyira imbaraga mu ntambara akaziha bariya barwana. Muri iyi context turimo, muri uwo mwuka turimo, ese usanga intambara hari icyo yafasha, wenda yatera igitutu? Ubitekerezaho iki nk'umuntu wize filozofi, umuntu uzi ko gusesengura ukareba umwuka uriho? Ubivugaho iki Padi? Biragoye gutanga igisubizo kimeze nka umukara cyangwa umweru, umutuku cyangwa umuhondo. Biragoye
ubundi intambara irasenya ntiyubaka, kandi igihe cyose ubutegetsi bukuweho n'intambara bukurwaho n'intambara. Ibyo Museveni yabivugiye mu Rwanda yaje gusura u Rwanda igihe bamwambikaga umudari ngo babohoje igihugu hakiri buki, avuga ngo ni Kotopin, umuyobozi twari dufite ngo ni Kotopin, ngo Kotopin ngo Banyarwanda Kotopin mwoyimenya. Ababizi babumvise iryo jambo bararyibuka rya Museveni. Kotopin ni akuma k'igare ugashyiramo honda ukagakuramo honda. Yabisobanuye kuri stade Amahoro. Ntabwo ari ibintu byo kugira byo guhimba ni ibintu bizwi kandi amateka burya ntabwo asiba, abafite ibimenyetso bizagumaho. Intambara rero irasenya ntiyubaka. Abibaye ngombwa navuga ngo intambara oya, intambara ntizikaba. Igihe cyose hakiriho uburyo bwo gukemura ibibazo ku buryo bw'ibiganiro bw'ubwumvikane, ni nayo mpamvu nterwa agahinda no kuba amasezerano yarusha atarakurikijwe ngo yubahirizwe. Niho abanyarwanda twese twatsindiwe, nta watsinzwe, twese twaratsinzwe. Kuko iyo amasezerano aza kwemerwa haba haragize intera abanyarwanda batera mu bwumvikane no mu kugabana ubwo butegetsi, kuko nibwo buduteranya. Yaba rero FRN, yaba FDLR, yaba RPF cyangwa RPA, ngewe ibintu by'intambara ntabwo personnellement ntabwo mbishyigikiye. Theologically moi encore imbere y'Imana nta kumena amaraso y'inzirakarengane, ntihakagire umuntu n'umwe yamena uko byagenda kose. Ariko muri filozofiya hari ikintu bemera. Umudictateur wica abantu akabamara, ibyo ni Plato ubivuga. Hagombye kugira abantu bamwe bareba bakishyira hamwe, uwo mudictateur bakamwikiza iyo ndiro umuwenderemana, bamwica bamufunga. Ibyo ngibyo rwose ni inzira ubundi yaba itamenya amaraso y'inzirakarengane, ahubwo abagizi ba nabi akaba ari bo bavaho. Ibyo hari umukecuru nigeze kubyumvana kandi atarize filozofiya. Twari tugeze imbere ya Sainte Famille hari imyaka 2 nyuma, ngira ngo ni muri 1999 mu kwa 12, twari twagiye gushyingura umupapa w'umuntu w'inshuti yanjye. Arambwira ati ariko se kumva ari Kagame na Kayumba bashwana, kumva ari abasirikare, twabahaye imbunda bakajya hariya hagati muri Nyungwe bakarasana, uri bwicu ndakaza akatuyobora, twebwe bakatureka tukigumira amahoro. Uwo mukecuru yahise atuma ntekereza ibyo uko kera intambara zagendaga ndavuga cyane mu bihugu by'Uburayi. Mu Rwanda ntabwo numva mu Rwanda bitarabaye ayo mateka. Ubwo umwami afata inkota, undi agafata inkota, uwunesheje akaba ari uyobora abasigaye. Ariko urumva nibyo bimwe bavuga ngo Goliyati yaraje David amwishe, urugamba rutarurangiriraho. Nta kuvuga ngo tuzakomeza ngo tuzahanyanyaza. Niba umushefu wanyu apfuye murayoboka, binitermine bikarangirira aho ngaho. Ubwo rero ngaho navuga ngo hari bavuga ngo nigo rurimi FPR yumva. FPR ngo ururimi yumva cyangwa se ururimi FPR yumva ni imirwano, ngo reka tubabwire mu rurimi bumva. Ariko none se bo ntibabugeraho, twemezwa n'iki ko batazaba nka FPR? Kuko bagiyeho bamenye amaraso. Ingoma igiye imenye amaraso irakomeza ikamena amaraso. Ingoma igiye ikoze kudeta ivanwaho na kudeta. Niyo mpamvu navuga ngo ibi nabigendamo nitonze, buri wese akaba afite ibitekerezo by'uko abyumva kandi nuko abitekereza. Ariko igihe cyose bizaba bimeze gutya, FPR itemeye kuganira n'abanyarwanda, nabo bagiye hanze imyaka 30 niba ntibeshye cyangwa ishize, abana babakomotse ku babandi bari bavuye mu Rwanda muri 57 byageze muri 90 baratera. Nabo rero bazaterwa n'icyo kibazo, barashaka guhoza u Rwanda mu ntambara z'urudaca. Nibatuze basangire n'abanyarwanda duke Imana yaduhaye, tudusangire tudusaranganye, kandi nitwumvikana abanyarwanda bari hirya no hino, u Rwanda koko twarugira bya paradizo bavuga, cyangwa ya Singapore ya Afurika,
y'inyakuri atari Singapore mu bitekerezo no mu magambo. Ntizinje mu magambo kubera ko cyari ikibazo gikomeye, navuze ngo ntago ari umukara cyangwa umutuku, ntago ari umweru cyangwa umukara, ni ukuvuga ngo mba abaye amahitamo intambara ntizikabe nihaba ubwumvikane, abanyarwanda nibicare baganire ku bibazo byabo kandi bishoboye babikemure. Ariko FPR nitashaka kumva ko abanyarwanda bashaka gutaha, yibuke ko na nyina wundi abyara umuhungu. Ubwo naho ngaho nicyo navuga, niho nagarukiriza. Ubwo abandi nabo kugira ngo babyumve, bumve ko niba bavuze bati turashaka kuganira, abandi bakanga kuganira, bazibaze bumve yuko niba kuko bigeze kuvuga ngo bazi kwandikisha ikaramu ndende, ntago ari bonyine bazi kuyandikisha. Umuntu wese wabyiga akemera amahanga yabahaye izo mbunda n'undi yazimuha kubera ko uwusenyurwe umutiza umuhoro. Ariko niba tutemeye iyo mihoro, dushobora kwiyunga nk'abanyarwanda kandi turabishoboye. Dufite imitwe, dufite abantu batugira inama, dushake abadufasha kubaka aho gushaka abadufasha gusenya. Murakoze kuri icyo kibazo gikomeye cyane kitoroshye. Ku gisubizo kirimo ubwenge rwose uhaye abanyarwanda. Turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu Padiri rero, ariko reka dusoreze kuri bya bikorwa twavugaga muri gukora n'ibyo muteganya. Turagira ngo dusoze ushishikariza abantu, twakora iki abantu bari hanze? Hari abatinya, ese hari impamvu yo gutinya muri ibyo bikorwa? Ese turagira ngo ugire icyo ubwira abanyarwanda cyane cyane abari hanze, kuko ibyinshi bizanakorerwa mu mahanga, nka biriya bya sitini wavugaga, imyigaragambyo, kwandikira za ambasade, ibyo bikorwa byose. Ubundi abantu bari hanze ntabwo byabashyira mu kaga, kandi niba bafite urukundo rw'igihugu cyabo bagombye kuruharanira, u Rwanda rwabo bagombye kuruharanira. Wagira icyo ubabwira ubashishikaza? Ikindi nagira ngo mubaze, niba ntibeshya, hari agasanduku mwashyizeho ko kugira ngo abantu bashobore kwishyura abunganizi mu mategeko, Bwana Karasira Aimable, agasanduku k'ikoranabuhanga kitwa GoFundMe, nako wakavugaho niba mwaragateganije, ndetse radiyo Urumuri ikaba yabafasha no kugahererekanya. Ibyo nabyo bikaba biri mu bikorwa nyine muri gukora munateganya. Ijambo ni ryawe Bwana Padiri. Murakoze cyane Bwana Loise. Nizere ko iyo GoFundMe muyifite, niba mutayifite nayiboherereza. Link irahari ya GoFundMe, nicyo naheraho. Abari hanze n'abari mu gihugu turabakeneye. Nk'uko abanyarwanda bashyize hamwe kugira ngo batange inkunga yo gufasha Rose Kabuye ave mu Bufaransa bavuga batararengana, nk'uko abanyarwanda bashyize hamwe bagatanga amafaranga yo gufunguza Generali Karake Karenzi, uyu munsi generali dufite ni Damange na Karasira. Nibo ba generali b'ukuri, nibo ba generali batinyutse guhangara ingoma ya Kigali kandi bari muri Kigali. Ndateganya ko, ndasaba rero ko umunyarwanda wese wakumva ibi yashyiraho uko ashoboye muri iyo GoFundMe, yaba ya Damange, yaba kuko hose biracyakenewe, yaba ya Karasira. Ziratandukanye n'ebyiri. Damange iri mu murongo iragenda, kuko nabwo hari ibindi ngo twasabaga ko Damange atakimurirwa i Nyanza, kuko nabyo birimo akarengane dukeka ko itegeko ry'u Rwanda ritabyemera, ariko ubwo ko mu Rwanda badakurikiza amategeko bazabikora, bakurikiza amabwiriza. Ubwo ku cya Karasira rero ndasaba abanyarwanda bo mu ngeri zose kumva ko ikibazo cya Karasira ari icy'abanyarwanda atari icya Karasira, kuko ibibazo Karasira yavuze bireba umunyarwanda wese, keretse utabibona azabibona byamugezeho. Ntabwo naca wa mugani w'abanyarwanda bavuga ngo inkoni ikubise mu cyeba uyirenza urugo, kuko iyo ikubise mu cyeba mu kanya nawe ishobora kugukubita ikaguhondagura. Ntabwo naca wa mugani bavuga abanyarwanda bavuga ngo
nubona ushishira umurozi akazakumara ku bana. Ni ukuvuga ngo banyarwandakazi baba bari hanze baba bari mu gihugu, mumenye ko ibiri kuba kuri Karasira ari ibyacu twese, twagombye guhaguruka tukitwa twese ba Karasira, twese turi ba Karasira Aimable, twese turi ba Idamange rya Mugwiza, twese turi ba Kizito Mihigo, twese turi abo ngabo bavandimwe bahagurutse bakavuga bati duharanire uburenganzira bwacu, kandi ntihagire umuntu koko n'umwe utubuza kwisanzura muri gakondo. Ndasaba rero abanyarwanda bari hanze kubw'umwihariko, dufite uburyo turakora cyangwa se turahembwa, ubwo dufite uburyo tubaho, niyo mutwihanganire inshuti mukurikiye ibiganiro byacu. Haje akabazo k'itumanaho gaturutse ku murongo wa Padiri Jean Bosco Nsengimana, ariko turibaza ko katari butinde kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu nk'uko yaratangiye adushishikariza guhaguruka tugafatana mu nda, tugaterana inkunga, tugatera inkunga ibikorwa batangiye kandi bakomeje. Ikiganiro twarimo tugirana na Padiri Jean Bosco Nsengimana, haje kubamo akabazo ku ruhande rwe, ibyuma yakoreshaga biracika ku buryo na n'ubu byamunaniye kongera kubisubiza mu buryo, ariko tukaba twandikiranye, akaba ampaye ubutumwa mbagezaho, ubutumwa ambwira ati umbwirira abari badukurikiye ko rwose imbaraga bazifitemo, nicyo ngo yari asigaje kubabwira ati banyarwandakazi mwigirire icyizere, mwumve ko imbaraga muzifitemo kandi ko ibikorwa bari guteganya byose mushobora kubishyira mu ntera iri hejuru. Avuga ati uwo ari we wese ntabwo azishyira mu kaga, kwanga kwishyira mu kaga, kandi nanone hari urutonde rw'abantu bavuze ukuri bari mu gihugu bakishyira mu kaga, bakaba bari muri gereza, abandi bakaba bataragize amahirwe yo kuba no muri gereza, bakaba barishwe. Avuga ati wowe uravuga ngo utishyira mu kaga, ese bariya bo ntabwo bafite amaraso, ntibafite imiryango, ntibafite umutungo hano ku isi basiga inyuma? Mwabonaga nk'Idamange afite abana 4 asize inyuma, simvuga ko abasize inyuma nk'aho yapfuye, yego, ariko ntabwo yishoboye kubarera. yarabasize, ubu ngubu aho aryamye arabatekereza. Mwebwe ako kaga ntikabageraho, ariko kandi mufitemo imbaraga. Arambwira ati muzikoreshe, nta kaga muzishyiramo. Abari hanze abahamagariye rwose kwitabira ibyo bikorwa. Ntabwo wabagiye kwigaragambya cyangwa muri sitini imbere ya ambasade y'igihugu utuyemo ngo ube wishyize mu kaga. Arambwira ati rwose, ati ubashimire kuba badukurikiye kandi ugerageze kubampera izo mbaraga, ubanshyiriremo ubwo bushake bwo kugira icyo bakora. Ubwo rero ubutumwa ndabusohoje. Ambwira ati ubansabire n'imbabazi kuba tudashoboye kurangizanya ikiganiro, ni ku mpamvu zitamuturutse, ariko mbasezeranije ko tuzamutumira kenshi. N'ubundi muzi ko afite ibitekerezo birimo ubushishozi,
birimo ubwenge yatugejejeho uyu mugoroba wose, kandi tuzamutumirira kugira ngo ajye adufasha kumva ibintu bimwe na bimwe birimo nk'ibi ngibi by'ifatwa rya Karasira no kumufunga. Reka rero aho ari rwose nanjye mubwire ko radiyo Urumuri imushimiye cyane kuba yitabiriye ubutumire bwacu, kandi akaba yaduhaye byinshi mu bitekerezo. Naho ibikorwa bakora radiyo Urumuri dufitanye nabo umubano, dufitanye nabo gukorana. Umunyarwanda wese uzaba yifuza kumenya ibikorwa biri gukorwa ajye yandika ku mbuga za radiyo Urumuri abitumenyeshe, tuzabahuza. isi yacu yuzuye imico inyuranye n'imigenzo ikwiye kuzuzanya, aho kuba intandaro y'amatiku n'inzango zitagira shinge, kugeza aho umuntu atemuye ngo nuko batanganya amazu.